Nshuti bakunzi mudukurikiye mu kiganiro cyacu buri munsi nk'uko bisanzwe ku cyumweru guhera mu mugoroba wa Samoya aho tuba turi mu kiganiro Meet the Press nge mba ndi Scovia Mutesi aho tuba turi buganire ku nsanganyamatsiko twahisemo ngira ngo abadukurikiye bakomeje kubona insanganyamatsiko kuri social media cyangwa imbuga nkoranyambaga za Flash n'inzange bwite aho uyu munsi twavuga ngo turi buganire mu byukuri ni gute abategetsi nakoresheje ijambo abategetsi aho ntorohewe n'abantu benshi bavuga bati bavuga abayobozi ariko iyo tugiye kureba icyitegeko rivuga abo twita abayobozi mu by'ukuri amategeko yo abagira nk'abantu bashyirwaho n'amategeko yo kwikoba abategetsi gye niko mbitekereza aho wenda niho dutegeka ibinyuranyije n'amategeko tugiye kureba ngo Afrika muri rusange abategetsi abaperezida ba Afrika ni gute iyo bamaze kugera ku butegetsi bemerera ko n'urubyiruko rugira uruhare mu miyoborere mu mitegekere y'igihugu ese batanga umwanya ryari kugira ngo uru rubyiruko rwinjire narwo rwisangemo ugiye kureba ushobora gusanga hari ibihugu bimwe na bimwe muri Afrika byafashe abafashe ubutegetsi binyuze mu ntambara mu ishyamba se ari abasirikare n'abasivili ukabona habayeho ishyaka ryubatse hari uruhererekana ariko ugasanga kugira ngo uruziga rucike hinjiremo umusore cyangwa inkumi abakiri bato bihagaze bite ibyo byose n'ibindi rero turabirebera hamwe mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ntabwo ndi genyine nk'uko bisanzwe mba mfite abatumirwa ndi kumwe na Dr. Frank Habineza abantu benshi turamuzi ni honorable mu nteko nshinga amategeko umutwe w'abadepute ni perezida w'ishyaka Green Party bibi bakunze kuvuga ko ritavuga rumwe n'ubutegetsi ni nushinzwe bidukikije ni mu bidukikije ni senior journalist ni umunyamakuru mukuru kuri je ubwo ndimo ndavuga imirimo itandukanye honorable yakoze tuguhaye ikaze honorable murakoze cyane turi kumwe kandi na John Mugabo ni umusesenguzi mu bya politiki abantu benshi bamuzi mu biganiro bitandukanye subwo mbere twakiriye kuri Flash TV tuguhaye ikaze rero ubwo rero hageze ndatekereza ko inshuro nyinshi uzifuza kujya ugaruka kubera ko twakira neza abashyitsi uri umunyenye ariko amaboko ari buguhe ngo uyabona muramukanye turamukanye wabonye ntacyo turi buguhe ntacyo dutwaye arakoze cyane rero nyuma y'uko nkoze ikiganiro cy'abantu bafite ubumuga hano narikosoye kera najyaga mvuga ngo ibitekerezo byanyu murabitanga ku mirongo murimo kureba ya telefoni igaragara kuri screen nibuka ko hari abadukurikira batwumva ariko badashobora kutubona hariho telefone ni 0734420225 muraza kwandika ubutumwa bugufi hari na 0785060289 abo ni abashobora kuba batabona ariko bakurikira ikiganiro cyacu batwumva bashobora nabo gukoresha uburyo bwabo bwa buri munsi iyo batanga ubutumwa cyangwa bahamagara bakoresheje kuri iyo mirongo n'abandi rero nuko turi buganire muri iki kiganiro cyacu cy'uyu munsi ariko reka dutangire ikiganiro cyacu nyirizina ntangirane na honorable honorable kumva urubyiruko uyu munsi kwisanga umuntu w'umujene ukurikije uko Afurika ubibona bisange mu butegetsi mu by'ukuri iyo birebye mu mboni zawe ubona bifite iheshusho murakoze cyane njye mbona bigoye kuko usanga muri Afurika muri rusange politiki higanjemo n'abantu bakuze ariko noneho n'abari bakuze gusa n'abakuze cyane cyangwa se twavuga urebye utangiye no mu nzego zo hejuru nk'umu ba perezida hari ibihugu byinshi cyane ariko tuvuze nko muri Afurika y'iburengerazuba za West Africa cyangwa se mu Afurika mu majya Central Africa hagati mu majya hagati ujya kureba perezida umwe amaze imyaka 42 ku butegetsi wajya no kureba n'imyaka yiwe y'ubukure ageze mu myaka hafi 80 wajya kujya mu kindi gihugu ugasanga ari mu myaka 70 n'ibindi ugasanga nyine none wareba n'umwa minisitiri nabo nabo nyine babarunga urungano rwiwe nabo bari mu za 70 75 abato bari muri 60 noneho waza kureba iyo bakoze nk'agasha bagashyiramo nk'umuto ufite nka 45 uwo ukaba bakoze agasha wajya mu nteko ishinga amategeko ugasanga inteko ishinga amategeko ese niyo kure na hafi mu bihugu byo hafi duturanye nawe ujya gusangamo harimo uwo wavuga ngo basogokuru cyangwa nyogokuru ari bo barimo
bafite imyaka za 67 bamwe bamaze imyaka 25-30 ari abadepite cyangwa ugasanga avuga ati se abatoya bo bagiye he none ugasanga uko umuntu yamamaje manda 5 ku budepite ntabwo arimo guha amahirwe abandi batoya kuba bakwinjira so ugasanga nuwo wari mu president umaze imyaka 40-35 ku butegetsi cyangwa 42 nawe abadepite nabo 20-25 amahirwe y'abatoya kwinjiramo mu butegetsi yabari makeya so niyo shusho muri rusange ariko niyo wajya muri Afurika y'Amajyaruguru naho akenshi niko bimeze ntabwo ari kuvuga ngo ni muri aho nari mvuze gusa wonyine no mu Majyaruguru nabo birahari ndetse niyo wajya no mu majyepfo ya Afurika nawo witegereje neza usanga abantu bakuru bose bakuze cyane aribo biganje urubyiruko ari ukurwana urubyiruko urababwira ngo muri kanarinje kuvuga mu Rwanda rw'ejo ariko katuvuge ngo muri tegese b'ejo cyangwa muri future muri abejo muri ejo hano heza ntabwo haragira mwe mutegerejeho gatoya ariko ibiko kavuga ati no natwe future yacu yarageze natwe tugomba kuba twagira uruhare so usanga mu buhariho muvuma nini cyane hari muri Afurika y'urubyiruko y'abantu batoya bavuga ati natwe tugomba kugira uruhare ariko ntabwo irakunda neza ariko birimo bizagenda bikunda murakoze honorable John iyo abantu yaravuze ati 70-80 ariko wowe iyo birebye mu mboni zawe mu byukuri muri politiki kandi twibuka ngo politiki ishingiye kuri demokarasi kuba abantu ari bakuru gusa mu myaka myinshi wenda mu kanya turaza kureba bamwe muri bo imyaka bafite kandi babayeho muri ubwo butegetsi yagiye ari umusore ubona nta ngaruka bifite kuri Afurika muri rusange cyane ko abajene baguma hanze ntabwo byazura ariko nanone ngira ngo tubirebera mu mateka n'umuco mateka ya Afurika ni amateka yihariye amateka udashobora guhita ugereranya n'ay'ibihugu bitwa ko ari byo mu burengerazuba bifite amateka ataratangize uyu mwanya cyane cyane atarateguye bene iyo mikorere n'imyumvire ku bijyanye na politiki muri Afurika hari ibihugu byinshi mu byo abantu bavuze byagiye politiki yacu ubundi bwirimo ko yabyawe n'ubukoroni politiki yabyawe n'ubukoroni yatangiye ari ukwibohora cyangwa se kwibohora nyine ku ngoma z'abakoroni ariko nanone dufite uko twari tumenyereye ubutegetsi nk'uko burimo kugira cyangwa se ubuyobozi twari tuzi rero yuko abantu ubwami ubuyobozi n'abantu bakuru ni umuco noneho ibyacu kubivamo tujya mu by'abazungu abazungu nabo bagerageje kubigaranzwa icyo gihe n'imbaraga zari zikiri ntoya ariko bagendera muri ya myumvire y'aho dukomora uko twiyumvamo amayobora n'abo bagomba kubaho ibyo rero birakomeza ubona harabaye intege nke mu gihugu kugerageza guhindura imyumvire y'abanyafurika muri rusange mu byo dukwiye kumva ubuyobozi ni nayo mpamvu kugira ngo dufite ibibazo bimwe na bimwe bitewe n'urukiko ubona ko rwatangiye kutiyumva aho rugomba kuba ruri ariko tubyumve cyane cyane ko ari ingaruka z'amateka amateka n'umuco uko twumva arakoze cyane ku cyo yaravuze John mu by'ukuri nk'uko bivuga ngo ni amateka y'umuco y'uko abanyafurika tumeze nujya kubireba ariko kadusubire kuri iki ngira ngo ku cyo honorable yaravuze avuga ku kijyanye n'ukuntu urubyiruko rugeze aho noneho rushaka kwigaranzura ndimo ndashaka ngo tuvuge kuri ibintu dushingiye ku bintu bibiri umuntu ashobora kuza akavuga ati twatumye iki gihugu kibona ubwigenge ugasanga nka perezida Mugabe abantu bose bamwubahiraga ko ari umwe mu baharaniye ubwigenge bwa Zimbabwe hari n'abasirikare bakuru bakoranye nawe nabo bashingiye kuri icyo kintu
noneho nkibaza ngo umuntu uyu munsi ushaka kubutegetse muri Zimbabwe ntabwo ubwo bwigenge n'izindi ntambara yabakijije azizi kwivuga ibigwi byabaye abantu badahari abarimo gushaka kubutegetse uyu munsi mubibona bivuze iki Ari kwivuga ibigwi ni byiza kuko ibigwi nyine ni amateka nko John yarabivuze amateka nayo ni ngombwa ariko kandi ku bantu b'urubyiruko hari igihe baba batabyumva tuvuge niba umutegetsi umwe amaze imyaka 35 ku butegetsi ahantu runaka abo yasanze ari abana bafite imyaka 5 bamaze kugeza muri 40 cyangwa se abandi bavuse atangiye kuyobora baje kaminuza barashatse ndetse bamwe bafite n'abana ntabwo wakomeza kumubwira ati twebwe twafashe imbunda twebwe twakoze iki ahubwo warashaka kureba kuva wafatiye imbunda kuva wafatiye ubutegetsi ni iki tumariye ese tufite akazi ese tufite abana bashobora kubona amashuri meza yo kwigiramo ese ubu butegetsi wabonye tushobora kubona amavuriro ese amavuriro niba hari arimo imiti ese tufite imihanda ubu butegetsi bwawe butumariye iki nicyo abantu baba barimo kwibaza cyangwa se bifuza gukomeza kubabwira ati njyewe narwanyije ubukorone njyewe narwanyije abazungu njyewe nakoze ibi n'ibi n'ibi yego ni byiza ariko noneho warabikoze ariko kugira ngo ugire icyo tugezaho icyo tugezaho warakigejeho niba utakigejeho aba barashasha de nouvelle generation cyangwa se twavuga urubyiruko cyangwa se abari inyuma y'ibyo bitangaza bo bakeneye kubona umugati ku meza bakeneye kubona ko umwana ari bubone ishuri ari bubone umuhanda ari bukemo ntabwo amateka yonyine ntabwo ahagije ari usanga nyine abo bandi ibyo bashaka ko bashyira imbere gusa kandi turabona yuko nabo bagomba kugira ubundi byiza nta muyobozi bagombye kurenza manda ebyiri ziba zihagije gahunda waba ufitiye igihugu cyawe iba rwose umaze kuyigezaho ubundi ukarekera undi cyane bikunze umuto mu myaka kurusha akomeza urugendo aho wari ugejeje n'ibi bari byiza kurushaho bitwaye icyamaze 50 birabyica ibyiza byose wakoze bigira noneho ya vizi wari ufite vizi igira ikarangira cyangwa igapfa ugatangira noneho ugasigara nta utangira indi usigara ushaka kukubita consolidation de pouvoir gukomeza ubutegetsi kugira ngo urinde iyo wagezeho abahaye akazi bakomeze bagire akazi abana bawe bakomeze babeho neza ni ibyo urimo gusa nyine tu nawe kuri yabindi ya viziyo yo kuvuga ati ndashaka kuzageza igihugu hano runaka bigera aho bigapfa burundu noneho ugatangira kwica ahubwo bya byiza wakoze niko bigenda nyine ni uko ubwo amateka agaragaza ibyiza wakoze ukatangira ubivugurura ubyica noneho bikazarangira abantu bakwirukanye ahubwo nk'uko twabibonye muri za Libiya n'ahandi hose no muri za Misiri za Tunisia byagezeho abantu baravuga ati birarambiranye John kuba guhinduka k'ubutegetsi kuvuga cyangwa guhinduka k'umuyobozi kuvuga ngo runaka arangije manda haza undi bivuze iki ku banyagihugu ese ahagumye byo bitwaye iki mu gihe yaba hari ibyo akora bimeze neza ndagira ngo umpurize icyo tutaza kuza gusanga ibintu biba biri otomatike tuvuge ngo amatari yazimye haza umwijima amatara yakwaka hakaba umucyo ariko tutarimo tureba ngo hagati y'uko amatara yaka n'uko abura ngo umwijima uze byari bitwaye iki urwo rugendo ruri hagati aho ndavuga uko urumva sindi umunyapolitiki nicyo kiza umarambure we ni umunyapolitiki ushobora kuba ibyo avuga bizi cyane neza ngewe ntabwo ndavuga uko byumva numva atari ko bimeze kuko dufite ingero z'abatinda ku buyobozi kandi ibintu bigakorwa neza bikanakomeza bikaba umuco mwiza mu miyoborere y'abaturage dufite n'ababitindamo bakabyangiza ntabwo rero ari formule kuvuga ngo natinda ni biro otomatike birapfa oya kimwe nuko utavuga ngo natinda birahora ari byiza ni ikibazo cy'umuntu na sisiteme y'imikorere ye n'imyumvire ye birashoboka rero cyane dufite ubuse dufata urugero honorable aravuga mande ebyiri ubuse ku bintu bitarapfa mu Budage ko tutarabonaho ibintu byapfuye ngo buriya gore amaze imyaka maze ayobora manda zingahe ariko ya gatatu ngira ngo kandi azanakomeza si we gusa
Nubango iyo wewe niwe wasabye ko asimbura eh yarabisabye ariko yatabisaba nabo ari babisabye abantu barambiwe ariko nanone ariko ntacyo yaratwa ariko eh ntaguweho nuko ibintu byapfuye ntakuweho nuko ibintu byacitse icyo nicyo dukwiye kumenya ahubwo turewe ngo dushobora kubaka dute imikorere mizima irenze intege nke z'abantu uko buriya umuntu yegeramo intege nkeye ibyo norabure yavuze by'uko hari imyaka umuntu arenga ibintu bagatangira ku priorities zigahinduka ni intege nke z'umuntu ibyo rero turabisangiye nk'abantu ariko birashoboka ko wakuba ku bushobozi burenga intege nkeya zawe bitewe n'abajyanama ufite bitewe na n'ukuri mutima wawe ugukunda igihugu n'abaturage so ntabwo biri ntabwo ari ihame rwose ko ibintu ahubwo ikibazo dufite nanone gihe nabonaga ginatera n'izi conflict ubu hari ikibazo cya intergeneration ni kibazo n'amakimbirane aterwa n'ibintu bigera kuri bibiri icyambere aba nkuko nakubwiye abo turi bo abo aho dukomoka umuco w'imyumvire ku muyobozi n'imiyoborere ni ibintu twari tuzi yuko ari iby'abakuru ubutware iteka twabaga tuzi yuko umutware ntabwo ari umusore abari now ibyo bigatuma urubyiruko rutitegura hakiri kare ngo batangire bashakisha uburyo bakwipinga kwiyubakamo ubushobozi kuba bagera ku rugero rushobora kuyobora ndetse no kumerita kwinjira cyangwa se kwinjizwa mu myanya ya politiki hari ingero ni nyinshi cyane usanga urubyiruko ikibaraje ishinga ahanini ubu birimo kuba kuko isi yabaye umudugudu urumva ibyabaye hariya ukumva icyo umuzungu yavuze hariya ubu dusigaye ntabwo tukitekerereza ahanini usanga turi influenced kurusha uko twitekereza ubwacu ariko nano niyo bije usanga n'abashaka kubijyamo batari well equipped batubakitse kubera ko iyo skill gap yatewe naho tuva ndetse na priorite zacu muri rusange nk'abana nk'urubyiruko rw'iki gihe usanga harimo gap y'ubushobozi ariko nibwira ko ibi ngibi nabyo nk'uko honorable arimo abivuga biragenda byubaka inyota yo kubishaka bucyo gihe aba rubyiruko rwinshi uko rugenda rushaho gushaka kujya mu buyobozi mu butegetsi ko mubyita ngira ngo bizazagenda barushaho kugenda biyubakamo icyo bisaba kugira ngo niba nkumva neza no kuvuga ngo uyu munsi ntabwo ruraba rurashobora kuba rwajya mu myanya y'ubuyobozi ngiyewe ndavuga muri Afurika muri rusange hari benshi dufite mu myanya y'ubuyobozi turareba nk'igihugu cyacu ugenda areba igihugu cyanjye nicyo nzi hari urubyiruko rwinshi mu myanya y'ubuyobozi urujya muri za minisiteri ba PS n'urubyiruko ba nzego zibanze n'urubyiruko ariko ubwo nubwo buryo bwo gushapeninga kububaka ni ikintu cyo kubakwa politike si ikintu niko nibwira ntabwo ari ikintu upfa kuza kuko ni ubuzima bw'igihugu ntabwo ari ikintu ujyanamo ishyaka gusa ni ikintu ugomba kwitegura ni nko kurera njya mbwira abantu ko kubyara bitworohera ariko buriya kurera biratuvuna niyo mpamvu usanga hari uburere buke mu bana usanga abana mu mihanda usanga ingo zisenyuka kurera ni ikintu gikomeye cyane hari igihe wibwira ko wabyaye ukagira ngo kurera birajyana n'uko wabyaye na politike ni uko nguko hari ubushake bwo kuba uru rubyiruko warize kwiga uretse ko nabyo biri ni ibintu umuntu ashobora kudevelopa tukareba niba ubwabyo byuzuye ariko ntakaba no gutegurwa kwitegura kuba warera ubuzima bw'igihugu ibyo rero ni ibintu tugomba gufashwamo n'uruhande rw'urubyiruko ariko n'ubuyobozi hakabaho icyo kintu cyo gutegura ni nacyo kibazo dufite cy'izi leta ahanini turimo tuvuga zagiye zitezwa ibibazo no gutinda ku buyobozi ni uko batigeze batekereza gutegura urubyiruko iyo urubyiruko utaruteguye icyo gihe mu myaka iri imbere uba urimo gutegura intambara kuko urubyiruko ni imbaraga udategura urubyiruko urimo kwitegura intambara ibyo rero ni ibintu bigomba gutangira
ukiri hasi ukamenya ngo uko ndi ku buyobozi reka ntegure urubyiruko igihe rutaruteguye n'ubundi ujya kugera ari nk'abayobozi bamwe hano hakurya yacu kwa atari ko nta muntu hari wa musimbura nta ugaragara nta nawo kandi ahubwo atari ko jewe ndabona nta muntu naha ubuyobozi iyo ni feria yawe kubongo ntabwo wigeze utekereza ko hari inshingano ufite yo gutegura abana ibyo rero bigeraho ngaho bika backfiring ururimo natanga ishusho yumvikana ko kudategura kwa Afrika ariko gutegura intambara ahanini kuko abantu bashaka gukoresha ishyaka ridashingiye ku bushake busanzwe bwa politiki honorable iyo urebye Afrika muri rusange tuyirebe mu bihugu byinshi abantu benshi baza kuri ubu butegetsi bamwe baciye mu nzira y'intambara iyo kwibohora y'ubwigenge n'ibindi uyu muntu wafashe igihugu afite imbunda biroroha ko atanga igihugu mu mpapuro nyine biterwa n'impamvu yafashe iyo mbunda aha niba yarafashe imbunda ashaka kugira ngo agire ubutegetsi gusa kugira ngo abe umutegetsi icyo gihe yumva atashobora kurekura ngo ahe ubundi ariko niba yarafashe iyo mbunda afite icyo bita cause afite impamvu ifatika ndarwanya akarengane cyangwa nafashe imbunda kubera ko kino gihugu nta kibaza demokarasi kiriba amatora ubushake bw'abaturage ntabwo bubahirizwa amafaranga y'igihugu abayobozi barayirira n'abaturage nta kintu babona nta mihanda bafite n'amavuriro bafite nta miti irimo nta mashuri bafite ati kubera iyo mpamvu ndabona ntakomeza kuba mu gihugu kimeze nk'iki tufata imbunda dukore ubuyobozi dushyire ubuyobozi bwubahiriza demokarasi ni ukuvuga ngo icyo gihe uba ufite cause impamvu ifatika none iyo umaze kubona ugomba gushyiraho bya bindi byari byarabuze numara kubishyiraho icyo gihe uraho ugomba gukora utanase de pouvoir ukareka n'abandi bakajyaho muri noneho bwa demokarasi kugira ngo nawe bakuzagukuraho bakoresheje imbunda ariko iyo ushatse kugundira nawe birangira nawe bagukuyeho n'iyo mbunda kubera ko uba waribagiwe cyangwa ufatiwe ubutegetsi ukamara imyaka icumi cumi n'itanu makumyabiri mirongo itatu ngo ntabwo yagira ku byo washakaga kandi mu by'ukuri ntabwo twese tuba dufite ibyo twifuza ariko umuntu ugira ngo abantu bakuru barakubwira ati umuntu ugira ngo asaza wa mugani ibyo yose ibyo wifuza byose atarabigeraho byose ntabwo bavuga ngo byose ibyo wifuza byose kuza ku butegetsi ariko umaze kubibona ariko nibura bavuga ati nibura nshyizeho baze nshyizeho ifatizo cyangwa urufatizo nibura mu byo nashakaga nibura demokarasi imaze gushinga imizi nakandika n'abandi bakomereze kuri iki cyo kuvuga ngo demokarasi wayishyizeho wafashe imbunda ku bw'impamvu ariko ugezeho wowe urumva ushaka gutanga ubutegetsi hari urukiko mpuzamahanga irahe umuntu iyo afashe ubutegetsi aciye mu gihe cy'intambara hari ibyaha baregwa iyo ari perezida bafite ubudahangarwa iyo avuyeho burabura ku buryo na bya byaha begeranyije amakuru abagenzacyaha n'abandi baba bashobora kurega uyu muntu muga wumva yitaba impamvu ituma aba baperezida bacu dufite ba Afurika avuga ati reka nzabuveho mfaho kugira ngo mveho njya irahi kuri aba bakomotse bafite ubutegetsi buva mu maboko y'imbunda nabyo birashoboka uretse no kuba yarabufashe abafashe ubutegetsi bakoresheje imbunda bose siko mu by'ukuri bibagira abanyabyaha ibyaha ashobora no kubigira ari ku butegetsi akavuga ati jyewe ibyo nakoze cyangwa ibyo nakoreye abantu hano ntabwo byazangwa neza umunsi ntagifite ubushobozi bwirinda ikaba impamvu ituma adatanga ubutegetsi ariko urumva ntabwo ari urugero rwiza umuntu akwiye no kuba anatekerezaho urwo ni urugero rwo gutsindwa ku buyobozi nta nubwo ari umuyobozi wakabaye unaza no muri political discourse zacu nk'abanyafurika bashaka kugira icyo bahindura ahubwo twe twakabaye tureba ngo aho ufatiye ubuyobozi wubatse iki urubakira igihugu urubaka igihugu cyangwa uriyubaka abenshi bariyubakaho kugira ngo bubake igihugu ibyo rero iyo urimo kwiyubaka utubaka igihugu abo wiyubaka basenyuka bagira ngo bakagusenya nawe
ariko iyo urebe ukavuga uti inshingano yanjye nk'umuyobozi no kubaka igihugu no kubaka abatuye igihugu no kubaka ku empowering aba urubyiruko no gusigejo hazaza no murage wo kuza nk'uko yabivuze kuzagaragaza impinduka narwandiye buri abantu bose barwanira impinduka nabyumvise icyo ni cy'umuyobozi babukwiye gutekereza nicyo abayobozi ariko abenshi baratanye baratana bitewe nyine n'izo mpamvu zose hari giyageraho adafite umurongo adafite pash adafite yatangiye afite ishyaka ariko ishyaka ritari mu nyungu rusange mu byukuri akitwaza inyito y'inyungu rusange ariko mu byukuri ishyaka ari bwite ari inyungu bwite aho rero birapfa ibintu bigenda nabi inkomoko ituma abayobozi ba Afurika bose basa nkaho bari mu nyungu zabo bwite kurusha izabene igihugu ntibubake urukurikirane rw'abazaba bategetse mu bihugu byabo nabonye video imwe yo mu gihugu kimwe umuntu avuga ngo umuntu yabaye perezida aba chief commander w'ingabo none akibaza ati mu byukuri kuburiya Franka niwe waba chief commander w'ingabo koko nyine bisobanuye iki bisobanuye ngo abantu bose bazi ko ni ingabo za John kurusha kuzibigize igihugu kuko uzi kuri umusirikare w'igihugu wakwemera ko waba perezida wese yaba chief commander ibyo biba bivuga iki okay maybe shakona sawa nicyo neza icyo urifasha kuvuga ariko babita commander in chief wa armed forces cyangwa ingabo zose nuko banga yose uwo yabaye perezida ari polisi ari gisirikare ari bare ko defense ari bose nyine byose yababikuriye ariko ibyo ni inshingano iri mu itegeko nshinga waba uri umusivili waba uri umusirikare iyo ubaye perezida wa repubulika ziba ari inshingano zawe ndetse turanabibonye no muri Kenya ukavuga no hafi hari perezida w'umusivili uriho nawe commander in chief n'ubundi kandi ari n'igihe yagiye muri ibyo ari n'igihe afa no kwambara niyo myenda isa nk'iy'abasirikare ariko tuba tubizi ko atari umusirikare ariko ni ukuvuga ngo ni itegeko nshinga no muri Amerika ba perezida bose ni abasivili kandi baba ari bo bashinzwe kuyobora n'icyo gisirikare kandi kiranabumvira ni ukuvuga ngo umuntu wese ufite iyo nshingano ako kazi yagakora niko bareba ko uriya mwuga baba barabyigiye nari mvuze kuri uyu muntu wumva ko ataba umusirikare w'uwo muntu wundi ataba ubwibone ubu baba ari ubwibone nubwo ngo nubwibone ni nk'uko wabona umwana wawe mutoya akavuga ngo uyu mwana ngo ntaba azaba umuntu ngo umwana azaba amase umuntu kubera iki umwana aravuka akakura akiga akazaba umuyobozi cyangwa nawe akanakuyobora kandi ari we wamubyaye si ibisanzwe nubwo ngo umuntu wese afite izo nshingano arazikora cyangwa no kwizo nshingano yazibonye mu buryo bwemewe n'amategeko niba umuntu yagiye akiyamamaza agatsinda akagirwa icyo cyizere nyine aba yakigiriwe izo nshingano arazikora ariko iyo umuntu yumvise ngo niwe ubishinzwe ngo nta wundi muntu yumva ngo ubishoboye ngo na ngo yarebe gutya ngo akareba gutya ngo ntabura nta wundi muntu ushobora kuyobora icyo gihugu arababyivuga rwose nanubu navuga amazina yabo ariko arababivuga ngo narayeye mbona nta wundi muntu ubishoboye ntabwo bishoboka ibyo n'ubwibone aba yagize ubwibone kandi muri bibiliya bajya bavuga ngo ubwibone bubanziriza kugwa iyo utangiye kugira iyo ubwibone pride ubu ugiye kugwa warangiye nyine niko kurangira bivuze John ujya ubona Pan-African Movement ivuga imiyoborere myiza hari ntuza ngira ngo muri AU ya 2000 yavugaga ko 2020 zagera nta mbundi kivuga muri Afurika yari polisi bihaye bavuga bati ntago hazaba hacyumvikana urusaku rw'intwaro nibiki nubwo zivuka buri munsi intwaro ziravuga rwose hari umwaka usanga zigezweho iki kintu nta sano gifitanye n'abakoloni cyangwa se n'abandi bantu n'ibindi bihugu biba bifite imbaraga ku butegetsi bikishimira ko imiyoborere ya Afurika iguma ijagaraye mu rwego rwo kubaho neza kwabo biragoye ko no ni ibintu bibabaje kuba umuntu yanabivuga gutyo ko muri Afurika imbunda guceceka biragoye cyane kubera iki impamvu ni ebyiri hari iyo wari uvuze yuko ari ni agaseke k'isi Afurika ni agaseke k'isi ihahiramo iboneramo ibyirya ariko noneho no kuba twebwe abanyafurika ubwacu tutubakitse turacyarimo ibyuho byinshi ibi byuho nibyo biba inzira niyo nizo nzira bacamo nubwo ngo igihe cyose iyo urebye rusanga ibi byuho kugira ngo bizazibwe
ubwabyo tutarebye ku migambi y'abakoloni n'ibyo bashaka n'icyo twabamarira kureba byo nyine ukuntu ibi byuho biza ukagira kugereza kubihigi ubona bitakibona ubona utakibona ubona urugendo rukirurire cyane mu bihugu bya Afrika ibyo rero nubwo twitwaza abakoloni n'abazungu intege nkeya ni ziri kuri twebwe ni twebwe kibazo cyacu ubwacu mbere yuko kigera hariya umukoloni yaje cyangwa se ubyo bihugu biba bishaka kugonganisha kugira ngo bigire ibyo bitwara bisanze mwubakitse byaca hehe ntago twubakitse systeme zacu turaryana turi tuba tugambanirana wicara ugambanira ibyo ro biragoye kuba bavuga ngo imbunda zizaceceka eyo cyo yakoze yarifuje kandi kwifuza n'ubuntu nta muntu nta cyo bitwaye kwifuza ni ibintu bi ni kivuzo cyiza kandi yego ni kivuzo cyiza ariko kureba implementation yacyo biragoye ntago byoroshye biragoye cyane abayobozi b'ibihugu bya Afrika batisubiyemo ngo babanze bi nge ndimo ndibaza unura uri n'umunyapolitiki iyo birebye ubona muzisubiramo mute kugira ngo mwisanga ravuze ngo mutisubiyemo kugira ngo irembo basanga urugo rwawe rwubatse neza nta byanzu ni Afrika ifite nk'ikibazo mu byukuri mbere yuko tureba abakoloni nk'uko yarabivuze ikibazo gihari muri Afrika gishingiye kuki ikibazo kiri muri Afrika kuri njyewe nshobora kuba nibeshe ariko nakwibeshe ariko ko mbibona icya mbere abantu bacyakora politike zishingiye ku moko abandi bakora politike zishingiye ku madini abandi politike zishingiye ku karere bivuga ngo umuntu akumvamo yuko kubera ko ari mu bwoko runaka cyangwa ari mu gace runaka cyangwa idini runaka abantu bagomba kumutora kubera iyo mpamvu noneho bamutora cyangwa bamushyiraho kubera ko bavuye muri ubwo bwoko runaka kandi ibi byarabaye no mu bihugu by'abaturanyi hano hafi haraho ndetse ubwoko bwagiye kwicara n'ubundi bwoko kubera amatora yabaye murabyibuka mu bihugu bya kure hano ndetse mu myaka ishize ndetse bageze no mu nkiko zarahe bagiye kwicana none abantu bakavuga ati ubwoko bumaze imyaka myinshi ku butegetsi cyo ubwoko bwacu ntabwo burageraho noneho ubwacu buzageraho ryari ariko wajya no kureba ugasanga bwa bwoko buri ku butegetsi bwihariye ibintu byose nibo bafite akazi nibo bafite ibi byose bya leta nibo bafite ikintu cyose cyiza noneho ba bandi batari ku butegetsi n'abari benshi nabo bakaba babaye banyagufa bafite nta kazi nta kintu urumva kandi bamwe bashobora no kwigana ariko ntibashobora kugira akise ku bintu bya leta noneho bakavuga ati twese ko turabera igihugu kuki twese tudashobora kugira noneho urumva ibyo bikaba ari ikibazo noneho ahandi bakavuga turi hano umunyedini wacu tugomba kumutora kuko ari umunyedini wacu noneho utari muri iyo dini ntabwo ashobora kuba yagira ijambo muri ubwo butegetsi ni ukuvuga ngo tugomba gukira iyo ndwara ya mbere yo gukora politiki ishingiye ku moko politiki ishingiye ku karere politiki ishingiye ku madini n'ikindi kintu cyose kiraho gishobora kuba cyacamo abantu ibiki noneho bakora politiki ishingiye ku ideoloji ideoloji ni ukuvuga ngo ibitekerezo runaka byubaka igihugu ariko byunga abantu bose bakavuga ati njyewe Frank ndashaka gukora politiki kugira ngo nzahe abenegihugu uburezi bwiza nzane iterambere rirambye nzane umutekano urambye kuri buri wese nzane demokarasi isesuye kuri buri wese ikaba ari ideoloji yawe ufite ireba bose utavuga ngo umuntu w'aka gake wese wiyumva muri ibyo bintu azantore wiyumva muri ibyo bintu navuze ye kuntura kubera ko ari ikindi kintu yambonyemo kindi antore kubera ibyo bitekerezo byanjye tukoze politiki bene iyo Afrika yatera imbere noneho n'uwashaka kuza kuducamo ibice ibyamugora noneho kuko nk'uko John yarabivuze Afrika dufite umutungo kamere wangana tuhahira turi isoko cyangwa se turi agaseke k'isi kuko usanga ibintu byinshi cyane dufite ariyo bitunze ibihugu by'i Burayi cyangwa se no muri Amerika n'ahandi hose ariya mabuye y'agaciro n'aya matelefone dufite murabizi yuko za korota
arizo zifite akakurta ziba zigomba kuba zirimo zitarimo ntabwo telefone yakora hari zanikere muva hakurya ari za rumeni za zahabu hari nibindi byinshi bitandukanye cyane byose byinshi imana ikuntu yabikoze yabishize muri Afrika noneho kumeriye impamvu abara babishaka cyane nabo bakunda kuba Afrika yimo akavuyo kugira ngo bitware nta musoro batanze cyangwa se babitwarira ubuntu murabyumva ngirango kumeriye impamvu noneho basanze natwe tushobora kuba turyana nabo bahita bahungiramo umunyu tukaryana cyangwa tukacikamo ibice tukacikamo ibice bongeramo umunyu mukaryoha umwakarya undi ngo bare tukacikamo ibice noneho muri iyo bakaba barusarura mu nduru turimo kurwanya mu duce twacu nabo bakahita batwara ibyacu nyine so tushobora kuba twarenga icyo kibi kihari cyo gucamo ibice tukakora politiki nzima ndizera yuko Afurika yashobora kuba yatambuka ikazagira ahantu heza ibavuga wahoze uvuga ko gutekereza ni ubuntu kwiha intego nabyo ntaho babitangiraho fakture buriya dokita ntabwo akoze nk'ibyo yeyu yakoze byo kumva ko hari umwaka wa 2020 nta mbundi izabivuga ahubwo hakaba hadutse inshya ni urumva ikibazo ni kabiri icya ahambere abanyapolitiki bacu n'amateka buriya mureke buriya niturushaka gukemura ibibazo tujye tubanza turebe aho dushibuka buriya dufite umurage reka nkwite umurage wo guhakwa wo gukorera kuba bagaragu biri mu mateka yacu umuntu iyo agize amahirwe akabona ubwo butegetsi icya mbere abura impamvu abantu bajya ku buyobozi badafite impamvu nyakuri uvuga uti jyewe nkanjye mugabo nge nka Honorable Frank ngiye gukemura iki kintu kirahari impamvu iyo utayifite urugamba rudafite impamvu iteka rupfa ubusa icya kabiri dufite muri twebwe umurage baturaze w'ubukoloni simbizi cyangwa se wo guhakwa n'iki wumva byanze bikunze niyo utangiye uri mushya ntumara imyaka ingahe udakoreshejwe ubirangira wabaye igikoresho cy'abazungu wabaye wumva ari umuntu wifuza guhakwa nawe abayobozi benshi dufite mu bihugu barwanira babahaka ugomba kubona baba wa taifa uvugira hari umuntu ugomba kuba ufite ugomba kuba hari baba wa taifa ukubyara muri batisimu yego ukandi ubwo ni nta simvuza ngo nibibe ariko biraza kurangira ukoze inyungu ze kurusha gukora izawe noneho twabona abayobozi bake bihagararaho bakakwe ubwo bagashakisha uburyo babica nk'uko babishe uyu munsi ejo ngira ngo bazibuka Lumumba ni nk'ibyo amateka ibyo dufitiye niba ngo izo ni dilemma ebyiri ibibazo bibiri duharana bizahora bizaduhuza mu kwifuza gusa tuvuga ibintu byiza dutanga amadiskuru y'ibyo twifuza tujye muri AU muri UN dukore diskuru ziryoshye dukore amanama hano na hariya tuvuga ibintu abantu bakomeye mu mashyi ariko birangiriraho kuko gushaka ni kimwe no kwifuza ni ikindi gushaka birasaba kuvunika birasaba gutera intambwe biragusaba icyuya biragusaba intambara kwifuza ushobora kuryama ukifuza bugacya utavuye n'aho uri kandi ibyifuzo byakozwe utanze urugero mu mutwe nyuma yo gupfa tuzi twese ko nta kibayo usibye ba Franka numvise usoma muri Bibiliya bashobora kuba bemera ko nyuma yo gupfa hari ibindi bizaba njya mbona tugenda ugaherekeza umuntu wawe yapfuye wakundaga hari umuntu akavuga ati ni igihe gito muzongera mubonane cyuko Imana ibimfashemo ko ntarabyizera nzavuhe nanjye mbyemere hanyuma niba koko ujyo nuvuze ngo ugerageje kwihagararaho ntashake w'umuhaka reka twe kubibatiza ngo tuvuge ngo mubyaye muri batisimu ntashake uwabera umugaragu abura ubuzima cyangwa se akagira ibibazo biruta iby'abandi uno ni umuntu akavuga ati rero nanjye aho kugira ngo nzapfe nk'uko uvuga utejo tuzibuka Lumumba kugira ngo mbe Lumumba mbundi nka we sinayoboka
umutware umpatse hanyuma nkamara iminsi aho abantu zwari cyo barega ubwo eh urakibarega n'icyo nkwereka ko uba wazitazi none se ubundi wabyemera utabimera ntuzapfa ariko niba urugapfaje iminsi umwami musinga ngo yaravuze yavuze akantu keza cyane yaravuze ngo uzemere witangira u Rwanda nibi narimba urwitangeho kuko ngo nubundi wari kuzapfuta bihisemo nibyo bibazo byo kudatekereza kutarora kure mpfuye nkapfa nkarumumba cyangwa se nkapfa mpfuye ubusa nkarangira aho ngaho ubwo igifite akamaro mu byukuri icyo wakabaye ubereyeho niki uvuga uti nge mfite papa ubundi kuba ubuzima budafite intego niko ugomba kugira intego ukavuga uti nimpfa nakizaga abantu ngicyo cyo naharaniraga ariko se gupfupfuye ubusa urumva koko hari uza kwibuka urumva hari umusanzu uzaba ufite gupfa kuko nubundi wabishaka kutagura pfa kire kumbwira ngo sho hari uburyo nahunga urupfu ari kurarama ukarama oya ntabwo ariko ntabwo ariko wandi ntabwo ariko byandikiwe ushaka no kutarama ni ikibazo cyo kutagira umutima wicyo ubereyeho kuvuga uti ngiye muri ibi kugira ngo nkore iki ngiki niyo ngenga rucyo nkavuga nti niyo byagutwara imyaka ntagiye ibintu byo kuvuga ngo umuntu yatinze ku buyobozi kuri njye mu byukuri nta kibazo iyo si impamvu ahubwo ndeba ngo yatinze akora iki yahatinze umusaruro n'ubuye fra wowe gutindaho nacyo ni ikibazo gikomeye cyane gute se kandi kankwereke niba uyu murima nkuhinga ukaba wera ibigori kandi abahanga mu guhinga bakavuga bati wahingamo n'inshuro 10 bikaguma bingana umusaruro kuki ushobora guhindura ngo haze ibishyimbo ntabwo bishoboka bakubwira niba warize nge niza ugakeye byo buhenze ntabwo ari kenshi ariko nakeya nuvuga ngo abaje bita ku contention nuvuga ngo iyo wahinze ibigori iyi sezo sezitaha ugomba guhashiramo ibishyimbo iyo wahinze ibigori inshuro 2-3 nta kintu usarura ngomba gushyiramo ibishyimbo ugashyiramo soya ugashyira iki none nyuma yaho ukazasubiza ibigori nibwo biza ari byiza cyane ariko ari ibigori gusa ushyiramo uwo murima gusa nta rwose nta umuyobozi abaye ari mwiza nuko ikindi cya kabiri abamo uburwayi buriya ibimera bigira n'uburwayi bwabyo uburwayi bwo gusigara mu bwo butaka iyo usizemo indi sezo ukabuzuza gusubiramo ibindi bigori bwa burwayi bwasigayemo za parasite cyangwa se n'utundi dukoko tutatufata ibi ni ukuvuga ngo umusaruro w'ituma nuka niba warabonye toni 10 ubwa mbere ubwa kabiri uzabura toni 5 cyangwa se 7 uwa gatatu uzabona 2 uwa kane uzavuga ati virema ariko iyo uhinduye ukakuramo ibigori ugashyiramo soya bwa bukoko bw'ibigori ntabwo ushobora kwica soya buhita bufana bwo nyine ntibugire icyo bugira ya soya yavamo ukaza gushyiramo ikindi cyangwa ugashyiramo ibijumba nicyo gihe nabo ntabwo rwabukoko so ni ukuvuga ngo dusubire noneho ku butegetsi yego nibwo mvuga nabwo iyo umuyobozi akomeje akayobora manda imwe ikarangira agafata iya kabiri ikarangira byanze bikunze rwabukoko nabwo bwa virusi buba bwamaze kugenda bugira ubwo ko akomeza bifa kugira ajya kumara ya kane byarabaye rudubi ubu ntabwo hari umuntu w'imfura haba koko ntibishoboka nyine ni ukuvuga ngo wa muntu yatangiye ari umudemokarate akunda abantu atangiye kubakubita noneho abaza kumubwira ngo wakoze nabi akabafunga none akabara birangira abarashyira no kubarasa kandi akumva nk'aho hari ibintu bisanzwe urabyumva ngira ngo niko bigenda kandi yakoze manda ebyiri ntabwo agira aho habi kuko undi araza za virusi zari zihari n'udukoko twa bakiteriya rwose tukavamo ubwo nawe yaba bigiye kutangira kuvuga ngo ikimenyane cyari cyarabonetse bakagushyira mu nteko haje undi nanjye nagiyeyo kandi n'ikindi noneho naba abandi bavuga ngo uturere cyangwa se ubwoko cyangwa se iki nabo iyo abantu bagenda bahindagurika bahindura ni ukuvuga ngo nawe abandi bari kuvuga ngo bariya bantu bo mu kariya gace bonyine nibo babonye ubutegetsi ariko iyo undi aje n'abo mu kandi gace barabubona n'abandi mu gace barabubona noneho ugasanga buri muntu wese mu gihugu wese ntawe avuga ngo ya undi twe twagenda mwese mwarariye mwese niba ari n'amakosa mwese mwarayakoze murayasangiye noneho mushake n'ibisubizo mwese icyarimwe nta muntu uvuga ushinja undi arakoze cyane honorable mugenzi wanjye ku buhanga bw'ibyuma niba bikunda adushakire Alphonse Twahirwa ajya yegeranya amakuru yo mu karere harimo namwe avuga ku mutegetsi umaze iminsi ku butegetsi wongeye gusubira muri manda ye ya gatandatu niba ntibeshye agaseke k'amakuru mu karere ngapfunduriye muri Uganda komisiyo y'amatora yemeje ko perezida Yoweri Kaguta Museveni yegukanye insinzi y'umukuru y'igihugu n'amajwi 58.64%
ahigitse Robert Kyagulanyi wamanye nka Boyne bari bahanganye bikomeye wagize amajwi 38 n'ibice 83 kwijana. Candidate Yoweri Museveni Buhaburwa Kaguta, having obtained the highest number of votes in the election and the votes cast in his favor being more than 50% of the valid votes cast at the election, the Electoral Commission declares Yoweri Museveni Tibuhaburwa Kaguta elected President of the Republic of Uganda. Uyu musirikare mukuru wo ku rwego rwa general agiye gutegeka igihugu imyaka 40, undi mukandida nawe wari mu bavuga ko bashaka gukuraho ubutegetsi bw'igitugu mu gihugu, Bwana Patrick Oboya Muriyati cyangwa se Poa nk'uko bamwita bamwica ka Forum for Democratic Change, yagize amajwi 3%. Abasirikare bashaka gukura Museveni ku butegetsi bamwiceje mu myaka 39 ishize biciye mu matora, barimo General Mugisha Muntu na General Tumukunde ntawe bashije kugira nibura ijwi rimwe. Cyo kimwe n'abakandida bandi bigenga, Cyaguranye Robatarias Bobone yamaze gutangaza ko atemera ibyatangajwe n'iyi komisiyo, kuko nk'uko yabivuze ngo yamatora yaranzwe n'amanyanga akomeye ndetse ngo yaranibwe. Bwana Cyaguranye yavuze ko kuba igihugu cyarahagaritse interinete n'imbuga nkoranyambaga mu gihugu ari ikimenyetso simusiga ko leta yabikoze ishaka kumwiba amajwi. Simon Byabakamutegeka komisiyo y'amatora yavuze ko Cyaguranye ari ugomba kuzana ibimenyetso byerekana ko yibwa amajwi, bitaba ibyo akaba ari umunyamazimwe. Ntiharamenyekana niba abaturage bari buhamagarirwe kujya mu mihanda nk'uko BBN yahereye ku wa gatanu abisaba. Colonel Dr. Kiza Besigye wahanganye kane kose na Museveni na Mutsinda yavuze ko nta gitangaza kirimo, ngo arabizi ko nta mukandida uri mu matora uretse Museveni gusa, ndetse ku mbuga nkoranyambaga z'ishyaka FDC akomokamo banditse ko ikinamico ry'amatora ryarangiye himikwa Museveni nk'uyamamaje wenyine, mu gihe Museveni yarangiza imanda y'imyaka 5 atorewe yazayisoza afite imyaka 41. Abasesenguzi bavuze ko yaba ariyo manda ye ya nyuma ategetse. Hari amakuru avuga kandi ko ku munsi w'ejo kuwa gatanu abasirikare binjiye mu rugo rwa Bobone bakamufungirana kugira ngo atahava, ndetse iyo bakashyira bariyeri kugira ngo hatagira baza kuwamureba. Kugeza ubu biragoranye kumenya uko Abanyarwanda bakiriye ibyavuye mu matora, kuko imbuga nkoranyambaga na interineti biracyafunze, bivuze ko uburyo bwose bwo gutambutsa ibitekerezo byabo uburasa n'ubugoye. Ninyabije muri Kongo Kinshasa, abanyamakuru bicaye imbere ya mudasobwa barandika. Banditse ko Kardinali wa Kongo Ambongo Fredore yashimiye Perezida Félix Tshisekedi ko yarahaye imbabazi abantu benshi barimo Colonel Edi Kapende na bagenzi bari bahamijwe uruhare mu rupfu rwa Laurent Désiré Kabila wazategeka Kongo Kinshasa. Uyu yishwe tariki ya 14 yatuze ukwezi kwa mbere 2021, bamwibukaga nyuma y'imyaka 20. Uyu munyedini wo ku rwego rwo hejuru yavuze ko urupfu rwa Muzehe Kabila nk'uko bamwita rwashigeje igihugu n'ubwo kiyubatse. Ikinyamakuru Ractualité kenetse ko Kardinali Fredoro Ambongo yibukije abanyekongo ko bose bahamijwe urupfu rwa nyakugendera wazategeka Kongo kuva 1997 bahawe imbabazi ariko bikemezwa n'umuryango wa Laurent Désiré Kabila waje gusimburwa ku ntebe iruta izindi mu gihugu n'umuhungu we Joseph Kabila Kabange. Aya magambo yose yavugiye mu misa yo kumusabira. Naranganije amaso nyamakuru byandikirwa muri Kenya. Abanyamakuru bakize amakaramu ku mpapuro barandika. Banditse ko Vice Perezida William Ruto ngo yabageze kuri umugambi wo gusenya ishyaka Jubilee ku butegetsi, asanzwe bere Vice Perezida nyuma yo gushwana na Perezida Uhuru Kenyatta. Ibi byose birakorwa ngo Bwana Ruto azajye mu matora ya Perezida mu kwezi kwa munani umwaka utaha yisanzuye. Ikinyamakuru Daily Nation kenetse ko nyuma yo kwiyegereza ishyaka United Democratic Alliance risanganwe umubano na Jubilee, ubu yamaze kwinjirira irindi rizwi nka chama cya Mashinani. Uko guca imbaraga Jubilee bikozwe na Uriya Muto bigamije kuzaburiza amahirwe yo kumugambi ya BBI yo guhindura itegeko nshinga wagerwaho. Abasesenguzi ba politiki muri Kenya bavuze ko igihe cyose BBI itarashoboka kandi leta yarashoye imyaka avagari k'amafaranga n'ubukungu buhagaze nabi, Raila Odinga n'utegurwa gusimbura Kenyatta yahita ajya ku ruhande. Ubu iki gihugu kiravuga ko ari abakozi ba leta 50,000 bamaze kujya mu zabukuru ngo habuze ubushobozi bwo kubasimbuza abandi kubera amikoro, kandi aba bajya mu zabukuru nabo ngo kubaye amafaranga azabatunga biremereye ubutegetsi bwa Perezida Uhuru Kenyatta. Agaseke k'amakuru mu karere ngapfundikire mu Rundi. Abanyamakuru bakoresheje ba muri no barandika. Banditse ko abaturage batangiye kubahiriza amabwiriza yo kurinda COVID-19 bambara agapfukamunwa, nubwo hari ababigize imikino bakazana mu rwenya rutari ngombwa. Ikinyamakuru Iwacu Burundi kenetse ko mu mujyi wa Bujumbura abashoferi n'abanyamaguru bamaze kumenyera kwambara agapfukamunwa, nyamara ariko kandi ngo hari ababigize ibikino n'inzenya, kuko hari aho iki kinyamakuru cyageze ngo cyabonaga abantu bambaye amaboko y'ishati n'amakora y'amashati bambaye ngo hari abari bambaye impapuro zisanzwe yewe n'ibikarito mu rwego rw'agapfukamunwa. Bamwe mu baturage batangaje ko agapfukamunwa kamwe mu gihugu cy'u Burundi kuri ubu kagura amafaranga ari hagati y'igihumbi ndetse n'ibihumbi 2 by'amarundi. Alphonse Kwahirwa wadukusanyirije aya makuru. Impamvu
bazanye aya makuru ndagira ngo turebe ishusho rusange ya karere. Impamvu nazanye aya makuru nagira ngo turebe ishusho yuko akarere kameze cyangwa ubuyobozi cyo buvuga. Ubuyobozi buravuga iki? Ni ukuvuga ngo turebye muri Uganda Museveni imyaka amaze. Aravuga baravuga ko nitugira Imana akaramba azaba amaze imyaka 40 ku butegetsi. Ahanganye n'abasirikare bazanye nawe bafata ubutegetsi. Batigeze babonana na rimwe. Abo Bobi Wine abantu benshi niryo zina bamuziho n'umuhanzi w'umuririmbyi akaba ari usa nk'uwazamutse ariko ubwo Museveni yafataga ubutegetsi muri 86 Bobi Wine amakuru avuga ko icyo gihe yari afite imyaka 4 y'amavuko uyu munsi niwe bahanganiye ku butegetsi turimo turavuga Afrika muri Congo Kiliziya iri ku isonga mu gutuma ubuyobozi busa nkaho bufata icyemezo ku gutanga imbabazi kuri uriya muntu baje kumushimira ariko mu by'ukuri ntitujya kuri amakuru abanzirizayo hari igitutu cya Kiliziya gisaba ngo aba bantu barekurwe barekurwe bahabwe imbabazi ku bw'inyungu Kongo ifite cyangwa kuri Kiliziya bemera ngira ngo tuzi na mbere y'amatora muri Kongo Kiliziya yari ifite umwanya ukomeye mu gusa nkaho mu mitegekere y'iki gihugu muri icyo gihe nidusubira ubwondagira ngo twese tuse nk'ababivugaho Uburundi abantu batangiye kwambara agapfukamunwa nyuma y'igihe kinini dufite tunanze kuzana izo video perezida avuga ati COVID ntayibaho hari abantu igiye kuzica tukiriho cyokora Imana imworohereza umuvandimwe agenda mbere n'ibindi byinshi uyu noneho yageze aho arabyemera ndagira ngo ubwo tuze gusubira kuri cya kindi John yavuze niba nta gitutu kiriho noneho cy'abavuga ko COVID hari noneho umuntu akavuga ati amatora ubwo yarangiye n'ibindi reka nanjye njye n'injyana abandi bacuranze ntasigara Kenya abantu baraho basa nkaho bafatanyije umwe arimo aracura umugambi w'uko agomba gusenya twibuke ko aba bagabo ba Kenya harimo abitabagura urukiko rwirahaye muri za mvururu zabaye amatora n'ibindi byose reka tuvuga Afurika dushingiye ku karere turimo cyokora Imana ishimwe ko amatora iwacu yabaye tugatera imitaka tukambara imishanana abagore bakigira imisaya myiza tubakambara ingori bagashyiraho n'imitako yindi nyine bikaba ubukwe siko bijya bigenda nuraho ehe dutaha burya bukwe noneho wenda wowe ntiwasabwe ariko wari watashye ubukwe nawe mu bandi bukeye hataha undi hashaka undi we ntiwasaba nuko ubengerwaho ariko hari ishusho reka tuvuga Afurika muri aka karere dushingiye ku nkuru mugenzi wacu yarakoze kamere kuri Joni sesengura aya makuru reba ukuntu Afurika akarere konyine habuzemo Tanzania y'undi inshuro zose abayazizanye nanze ko bitubana byinshi ariko na Tanzania iravuga ko COVID yo bayitsindiye ku rusengero yego ariko Burayi buramuga butigarura amafaranga twaduhaye kurwanya COVID navuga ngo iryo soko ririmo riremera muri aka karere ubwaryo ryonyine turishingiraho dufata ishusho ya Afurika hafi n'ubuyo turajagaraye dufite umujagararo nicyo kintu ubona muri ibyo byose umujagararo impande zose hari ibyo yewe urumva hari ibyo dashobora no kubona kubyita kereka ba nyirabyo ubwabyo nibo babibonera inyito ariko wenda duhereye nka hano hafi wacu biragoye nyine buriya abongereza bajya bavuga ngo nta bintu birangira nabi ngo ahubwo bitangira nabi ngo byagiye byarangiye nabi none ntago bibo burije byo byatangiye nabi izi ntuza zose izi scenarios zose tugiye tureba ibintu bihari byatangiye nabi kuva hasi biragoye ko byarangira neza nawe niduhera kwa Cyaguranyi niba ari Cyaguranyi nk'uko umunyamakuru yamwitaga we mse Cyaguranyi namuhaye ntuza y'ikinyarwanda Cyaguranyi biragoye ko uwari we experience ye amateka ye uko yinjiye muri politiki impamvu ye yamwinjije n'imyaka nk'uko wabivuze amaze muri iki kibuga nanga jyewe ko babyita n'umukino buriya birambangamira
ngo ni umukino ngo ni ikibuga cya politiki ubwo biba bigaragara ko mwagiye gukina kandi gukinira ku magara y'abaturage nyakubaha honorable ni ibintu rwose bikwiye kujya bihinduka ntabwo buhagari umukino ubuzima bwacu ubuzima bw'igihugu ntabwo babukiniramo ariko nizanyito nyine noneho uyu uyu birebyo ibyo bintu byose navuze wasangaga nta mahirwe cyaguranye ari bubone ukareba system uburyo yubatse igihe bayubatse n'intege nke yazayo ubwo turebye ku mahirwe yarafite ariko noneho turebe n'icyo n'ubushobozi yari kugira mu byukuri biragoye tuvugishije ukuri biragoye ko ibibazo ubugande bufite muri rusange byari gukemurwa n'ubutegetsi bushya bwa cyaguranye cyaguranye kuri jyewe nkurebera ibintu ku ruhande aracyakeneye ntacike intege akeneye gukomeza aka uretse ndabitsindaje ntaza gutwibagirwa icyo nari ngiye kuvuga akwiye kuguma mu mwanya arimo ntabwo nakomeza kuwukina neza imbere mu kindi gihe biza amanota azabona azaba arenza kuyafite ubungubu ubu byari bigoye cyane tutavuze ku bandi reka kuri bari abasirikare rero buretse mbere y'uko tuvuga ku bandi tubeshwaho no gucuruza reka dutumikire abadutumye ku isaha yacu ya kabiri y'ikiganiro hanyuma tugaruke dukomeza tuvuga no ku bandi uko twagiye tureba amakuru mu karere muri rusange Nibikiri ibanga uwasobanukiwe wese agura telefone iramba Samsung niyo yihari ibanga kandi kugura Samsung original nibisaba kujya mahanga nyarukira muri Samsung 250 uhabwe imana ebyiri zo gutangira n'umwaka mushya Samsung 250 ni rusanga smartphone yikubita hasi ivuye hejuru muri metero ebyiri ukayitora uko yakabaye kandi ugasangira akora muri Samsung 250 ni nawe ufite smartphone zifite amabateri ya ampere kuva ku 2000 z'umuriro kugera ku 2700 ntucikwe na flat screen z'akataraboneka za Samsung kandi zirimo ibipimo bya buse zitandukanye ibigezweho rero muri izi mpera z'umwaka urasanga za Samsung Galaxy Fold 2 Samsung Galaxy Z Flip Samsung Note 20 Ultra ndetse na Samsung S20 Ultra hari kandi ama iPhone yose Samsung 250 ni muri Kigali City Tower ku muryango 17 ahateganye na Tedemir nawe station ya essence hagati mu mujyi wa Kigali hamagara 0788 384 894 Samsung a galaxy for everyone reka ngugeze inkuru ya hamwe na mitsingi mu myaka ishize ubwo nafunguraga butike yanjye abakiriya bo muri aka gace bageze abo ba nk'abavandimwe ibyo bitambutse ntibyari byoroshye twahuye n'ibiduhiga byinshi cyane cyane mu bihe byaguma mu rugo butike yakomeje gukora ariko hazaga abantu bake nza gusanga ko nkwiye guhindura imikorere hagendana n'ibihe turimo nibwo natangiye kujya ngemura mu mago y'abantu ibyo babaga bahashye kandi birampira nitwa Kayiranga Francis iyi akaba ari butike yanjye Rabo Boutique success follows perseverance cheers to you Mutsik, the world's best in a beer. The day the world stopped was the day we found where to go. From now on, we're not going to leave anything on our plates. Because we've learned to savor the moments that were always there. And they never tasted this good. Let me share a Mutsig toast with you. To train people physically and watch them transform their lives is an honor for me. I was concerned for my clients when I couldn't provide my workout services due to social distancing. I've had to adapt to find new ways to train with my clients with online platforms. I am determined to provide my services to people and help them change their lives. My name is Muvunyi Olivier, owner Fitness Point. Success follows perseverance. Cheers to you. Mutsik, the world's best in a beer. Capitaine, oui président. Ibi bintu bishoboka bite?
umva simubeshye rwose twatsinzwe tukiba kubita amaso uti bega mayo bari bamba ya matraining hari godio ahubwo niba mudashaka ko dukomeza kurutanga mureke tugure ibikoresho bya sport aho abandi bagurira muri Kigali Vision Sports nibyo burya nsinzi mu mikino si imyitozo gusa n'umwamba ruserukanye utitiza bakeba maze suku batsinda kakahava ibanga ntarindi n'ukugana mangazini y'abazirana na pirate Kigali Vision Sports itugezaho ibikoresho byose bya sport original birimo imyenda yo gukinana ama training waserukana nahakomeye godio zizwi nka CR7 zimwe zambarwa n'ibihangange nka Cristiano Ronaldo supresse nziza cyane ama jezi imipira yo gukinana ikomeye imyenda yo kogana y'abagore kimono z'abakarateka ibikombe byo guhemba n'ibindi byajyaga bibahenda mu bitumiziyo za Buraya birimo nibyo wakwifashisha muri sport mu rugo iwawe amakipe ibigo bya leta by'amashuri nimwegere Kigali Vision Sports mwihesha agaciro kandi ku giciro mbashimiye mwese Kigali Vision Sports iherereye ku Muhima haruguru gato yahahoze Rwanda Revenue Authority wanahamagara kuri 0788 55 74 54 Kigali Vision Sports amangazini y'abasportifu basobanutse Reka tugaruke mu isaha yacu ya kabiri y'ikiganiro Mint the Press nyuma yo gutumikira abadutumye muri iki kiganiro ubutumwa butandukanye bugaragaza ko umuntu ashobora kubona icyo akeneye ariko twibutsa abantu ko gukora siporo muri iyi minsi ari ingenzi ariko twibuka kwirinda COVID twirinda kujya ahantu hahurira abantu benshi ushobora gukora siporo yawe uri mu rugo nuko ushobora kubona ibikoresho byawe rero byiza kugira ngo ukore siporo wirinda COVID kandi ubuzima bwawe bukomeza kugenda neza mu kiganiro cyacu rero nkuko natangiye mbivuga turi kumwe na Dr. Frank Habineza akaba ari umudepite mu nteko nshinga amategeko umutwe w'abadepite ndacyari kumwe na John muri iki kiganiro umugabo nawe akaba ari umusesenguzi mu bya politiki Ngenda cyarisikovia mutese kigano ni Mitre Press ariko turaza namwe kwakira ubutumwa bwanyu mu kanya gatoya ubutaragera kuri screen mushobora kuba murimo gusomera mu ngo zanyu turaza no kureba ubundi tutarabasha gushyira kuri screen tubusome turaza no kugaruka twitaba telefone mu minota yacu 30 ya nyuma umwanya bari uwanyu ari namwe kugira ngo mutange ibitekerezo uko mubyumva mubaza abatumirwa cyangwa se mubunganira bitewe n'amakuru namwe mufite kucyo turimo tuvuga ku mitegekere ya Afrika muri rusange twakomeje yoni warugeze nyuma warumaze kuva kuri cyaguranye wa mugani wawe cyaguranye aracyashikeneye gihe kandi ndacyari muto arimo kwiga ibi byose ni ishuri yarakeneye kumenya ibyo akwiye kurwana nabyo ibyo akwiye guhindura n'uburyo akwiye kubihindura ko buri ushaka gukina nabi bakakuvuna kandi washoboraga bamutsinze igitego ukoresha ijambo kuvunika yarafunzwe abasirikare cyangwa abapolisi bamurinda barashweho abafana be barapfuye umunyamakuru asoza inkuru y'i Buganda yavuze ko kugeza ubu abantu bose ntibaramenya niba nk'uko cyaguranya bivuga ko ashobora guhamagarira abantu kwigaragambya cyangwa gukora uburyo budasanzwe bushobora kubashyira mu kaga cyokora DC buri ibyago ntibikabe ariko ntibikabure kuko hari abantu biga no muri Amerika bafite ubwoba bungana n'ubwo Buganda Erega systeme ni zose imikorere mibi irasa imikorere mibi yose titaye kuri uri imikorere mibi yose irasa so aracyafite igihe ndumva ari yarize ubutaha zamenya ni strategy ubuzima buri yazabikina ibyo rwose kuri we nta kibazo turebe abandi rero ba general Rwandi biriya byo ntibyari no gukunda ku general babonye zero barantu byari gukunda kuko abaturage uriye ni ntuzi imwe ni ishuri rimwe ni generation imwe n'abantu ba so kuri bo baba bare umuturage yari bakavuga ati uyu ni amatora gusa ariko ntaho ndi bemvuye ntaho ndi bengiye numwe na Museveni ni abantu bamwe bigiye ni political class imwe ati nubundi nakwigumanira n'uwo sangamwe kuko n'uyu nawe nta urabyumva so
ntabwo urubyari gukunda umuntu wese yabonaga ko bashobora kubona kongera nuko noneho niyo wajya mu yindi ya politiki ya karere bose batuka mu karere kamwe usanga bose bavuga bava mu karere kamwe cyangwa tuvuge ngo n'ubwoko bumwe hari cy'ubwoko noneho hari n'icy'akarere noneho umuntu akavuga ati sa mugani ndasiga Museveni mfate uri bose ko ari bamwe none n'ikindi bamwinduye ariko cyaguranye wewe wa mugani niba ari cyaguranye wewe arabwirwa atandukanye n'abariya niba urumva ko we niba yatanze vision nshyashya itandukanye yego nabonye abari bafite ibitekerezo byiza simbyanze aho ku muturage ubona aravuga ati nta 20 na 30 kandi urumva umuturage aravuga ati se uyu muntu uko yabanye n'ubu buyobozi igihe kinini impinduka agiye kuzana nonaha kuki atayizanye akiriyo kandi ko yigeze kugira uruhare mu ijambo ugasanga rero biriya rwose wabonaga ari ubutakazi igihe kuri ariko cyaguranye nakomeze yige nahindure wenda amahirwe azamugeraho mu gihe cyabyo n'icyo uvuga ku bijyanye n'uko abantu bose bafite ubwoba ku myigaragambyo dusubiye ku mitegekere ya Afurika mwigaragambyo none se nidutagira ubwoba ariko nanone turebe se ubwo bushobozi burahari bwo kuba byagerwaho muri njye ntabwo mbona niyo bakwigaragambye barapfa barokoka ku mitegekere ntabwo bizakora hariho barimo kuvuga bati wenda hari natwe twanze kwemera twaba nka Tunisia twaba nka Misiri twaba kuki bari abashoboye ukabona batashobora ni ibihugu bitandukanye mu mateka n'umuco na buri gihugu buragiye kiharitse imyumvire bakamenyera uko bumva ibintu uko babibayemo mateka yabyo amateka ya politiki ya Tunisia ntago uzayahuza na biragoye niba binashoboka ariko biragoye kuba ubugande bwamera nka Tunisia cyangwa za Libya biragoye ntasano bifitanye n'inyungu z'ureba impamvu yaguma kubwira abaturage ati mukomeze mwigaragambye Frank agende wenda Tunisia baravuga bati tugiye kujya ku birombe by'amavuta Misiri n'ahandi hakaba hari izindi ngufu zirenze abaturage bari mu muhanda mu gihe Uganda wenda bashobora kuba bazacukura umunyu bakaruba amafi n'ubishe noneho umuntu yaravamo yapfuye nta mbaraga zihari nta motivation ifatika ihari yo kuba abagande batwika bakora nk'ibyo twabonye mu majya buriya barabo bafite uko bameze bo guhara amagara n'ibintu biborohera kuko umuntu yari twitse arashya nini kuri bo ni ibintu biri no mu myemerere yabo aravuga ati gupfa upfiriye wiyahuye nta kibazo ni ibintu ariko abagande cyangwa twese hano biragoye bararasa babiri abandi mu mugenze gake ntabwo rero ukurikije ibyabaye ejo bundi kwa cyaguranye wapfuye n'iki biragoye kandi nta n'ubishaka mu by'ukuri kuko ibisubizo ntibiva mu muriro ntabwo umuntu ashobora kwihangana ukarwaza ibintu bigahinduka tudatemanye tutarasanye tudatwikanye kuko naho byabaye reba uko hameze tujye muri Libya Kadhafi yari afite ububi bwe ariko se ubungubu mu by'ukuri ugiye kugereranya usanga uwo aribwo bameze neza jya muri Tunisia aho hose igenda uhareba jya muri Zimbabwe ejo bundi n'uyu munsi usanga rero ntabwo igisubizo mu by'ukuri ari icyo ngicyo birashoboka rero ko abantu babona inzira y'ibisubizo bitanyuze mu gutwika no kwitwika no kurasana no kwiba no ntabwo iyo ngiyo ariyo nzira irayoboye muri ko abemeramana barimo barajya mu ijuru bajyanamo n'abanyagihugu batwara na sisiteme y'igihugu kuva kera ariko niko byahoze nta gihe uzabona kiliziya idafite ikirenge muri politike z'ibihugu byacu kuko n'ubundi ubukoroni bwaje mu izina ry'imana kandi bwaje buje ntabwo bwari buje kubajyana mu ijuru bwari buje kubategeka bazabategeka bazakomeza kubamo mu izina ry'imana ufite mu izina ry'imana wowe icyo wigeze kudakora nibyo kuko afite intambara nazo nawe ku ruhande rwe ntabwo wagiye umwanzi nk'uwo afite barimo batangiye gushwana ngo ashwane na kiliziya kuko kiliziya ifite abantu kandi akeneye abantu ni umuntu muto muri politiki
ntago yaramenyerewe mu muri bya bindi biti kibuga akeneye support y'abantu akeneye support akeneye imbaraga kugira ngo atsinde anarwane neza intambara arimo kurwana n'abarwana nabo so ibyo ni strategy nziza kandi koko wa mugani ubuyobozi buri bufite kubabarira nibwo kugira ngo abantu bibonaho docteur uyu munsi Kenyatta ni perezida zasimbura ni mwene Kenyatta nanone ni uru ruherekane rw'ubutegetsi bwa Repubulika busa n'ubwa cyami muri Afurika ubwo buvugize iki Togo perezida bukeye umuhungu we nahandi henshi ubuherekane bw'ubutegetsi bukomoka ku nzu nkaho ubwami kera umuntu wavukanaga imbuto byo najya avuga ngo abantu bamwe bavuga iby'Imana baharimo abatubeshya ariko ni bwami wanyu hari byo mwatubeshye kuvuga umuntu afite amasaka uyu munsi se ntakera ko ntabo turabyara kandi tuki abagore babyara ariko katuvuga kuri iki guhererekanya ku butegetsi ukomoka mu nzu noneho byarenza karere biba mu nzu biba mwene runaka byo ntabwo bifite ikintu gikomeye kuri Afurika none batangiye no kutumvikana ngira nko kubyumva umwe aracura umugambi wo kunaniza ubutegetsi bw'undi uriho n'iki bari kumwe bari hamwe ni kibazo nyine nacyo kiva mu muri mu muco wa Afurika kuko Afurika ubundi nyine twayobowe cyane n'abami noneho kandi abami nkuko bizwi nyine umwami yaratangaga akasimurwa n'umwana we mukuru cyangwa se yabatafite umwana akasimurwa na murumuna we ibintu nk'ibyo ariko mu byo kuvuga muri Afurika ni turenga na Afurika abo bantu barahari hari Bush papa hari Bush umuhungu hari Kim Korea ruguru hari na Kim nawe nahandi nyine ingoma za cyami zari ahantu hose nyine hose zakoraga kimwe nyirango bakoraga kopie kore hose uko sinzi ukuntu bavuganaga ariko usanga byose aho uko byari bimeze noneho kubera ko akenshi ntabwo turamara imyaka 63 tuvuye mu ngoma za cyami abenshi ni imyaka 63 nyirango niyo natwe twayivuyemeje ubundi akiri imyaka 63 niba ntibeshe cyangwa se 50 n'ibindi n'ahandi nuko biba bimeze abantu bacyabyiyumvamo cyane umuntu akumva yuko niba ariwe perezida nagenda yumva yuko ibyiza kugira ngo byo byakoze bizakomeze kurindwa ariko umuhungu we ariwe ubisigarana cyangwa se uwo muryango ariwe ugomba gukomeza kubikomeza ibyo ni bya bintu twavuze ni politike zishingiye ku karere zishingiye ku moko zishingiye ku madini zica Afurika nyine ntabwo ari ibintu byiza nuko kumenya ngo niba mwese muri abene gihugu buri mwene gihugu afite uburenganzira bungana n'ubwundi kandi buri mwene gihugu wese ashobora kugira ibyifuzo cyangwa kugirira icyo atekereza igihugu cyiza mbese no kurusha icyawe so nkumva ibyo ntekerezo nk'iyo ntabwo ari nziza none wabivuze nkaho muri Kenya ya perezida Yoweri Kenyatta simurwa na Moi nyuma umuhungu wa Kenyatta baragaruse yego ubwo wumva we yatsinze kubera izina rya papa we ariko papa we yari yakoze neza kuko yarwanyije abakoroni urabyumva so yaje arira ku izina rya papa we ariko kandi wibuke yuko na Moi yari yamuzamuye buriya Moi niwe yazamuye yasizemo yamuteguriye inzira yo kuzagira ngo azabe perezida ni ukuvuga ngo n'ahandi ujya gusanga habamo uburyo yagiye kugenda perezida asiga ateguriye inzira uzamusimbura noneho ibyo birangira n'ubundi uzareba aho bibaye n'uwo wabivuze muri Togo n'ahandi hose n'ubundi birangira abantu bamwazi uwo muntu no muri Togo ejo bundi habaye imyigaragambyo myinshi cyane ndetse birangira nabi nuko amatora araba abantu barayanga nuko aratsinda ku ngufu ni byose nyine ntabwo abantu babyishimiye ariko bagura uko babigenza kubera cya kibazo nkuko yaravuze John babaturage ujya gusanga wa wundi umaze imyaka 40 ku butegetsi afite imbaraga nyinshi cyane ziri ahantu henshi cyane kuri buri mushasha kugira ngo azatsinde biba ari bigoye ntacyo bivuze muri Afurika ko umuntu udafite igisirikare kuvuga ngo atsinde undi akoresheje ingufu mu buryo bw'amatora n'imyigaragambyo usibye mu bihugu bimwe twabonye bya Afurika nabyo dushobora gusanga hari izindi nyungu z'abandi bantu barenze abaturage bari mu muhanda gusa bitapfa koroha hariho mitekereze abantu benshi cyane bavuga ngo umuntu ufite igisirikare niwe ugomba gutsinda amatora ntabwo ari byo kubera ko igisirikare ntawe igisirikare cy'umuntu ariko nibyo biba ni igisirikare cy'igihugu nuvuga ngo igisirikare abasirikare ngeneze ni igisirikare by the way nuvuga ngo igisirikare ni ikintu cy'igihugu abasirikare n'abasirikare b'igihugu n'abapolisi b'igihugu n'abaho abapolisi b'umuntu nuvuga ngo abapolisi n'abasirikare baho bagendera
watsinze niwe bayoboka niwe bagomba kuyoboka nuvuga ngo icyangombwa nuko kimwe gusa abasirikare bose bagomba gukurikiza cyanse abonzi bakurikiza nuko watsinze agomba kutwa yatsinze mu buryo bwemewe n'amategeko niwe yatsinze mu buryo bwemewe n'amategeko abaturage bamugira icyizere abasirikare baramuyoboka bakayoboka iyo leta yatsindwa bagakomeza akazi kuko ni profesiyoni nako babigisha no mu mashuri ariko ibindi bibazo tuvuga nabyo ni iby'abantu babaye abarebeli ababaye abarebeli abarebeli bo baba bafite uko bumva yuko chief wabo ari nka papa wabo urabyumva ngirango ni iryo tujya tubona ahantu habaye ibibazo ko batinda kwiyumvamo ko ari igisirikare cy'igihugu aho bakumva ko ari igisirikare cy'iki cy'umuntu ariko ibyo nitubitirira igisirikare n'abantu baba batandukaniye cyangwa batandukanye n'intego cyangwa se n'umwuga wa gisirikare kuko umwuga wa gisirikare ntabwo wemera ko umusirikare agendera kuri ibyo kuba yagendera ku muntu yego bubahira bubaha amategeko cyangwa se bita orders amabwiriza y'umuyobozi ariko umuyobozi ntabwo yajya kubwira abasirikare ngo mujye kwica abaturage ngo babyemere nuko ari umuyobozi no ni umuyobozi abasirikare bajya kwica abaturage bagendeye ku mabwiriza y'umuyobozi baho bagomba kuzagera he nabo babafungiye babakiye mu bucamanza mpuzamahanga kubera ko baba batandukanye baba barimo kwica umwuga wabo kuko umwuga wabo ni ukurinda igihugu ubusugire bw'igihugu kurinda umutekano w'igihugu kubahiriza amategeko nk'abapolisi amategeko n'amabwiriza y'igihugu bashyira n'umutekano mu gihugu nizo nshingano zabo kandi iyo tubonye mu bindi bihugu birabyubaha urebe nk'ubwo tuvuge muri Amerika nubwo bimeze nabi cyane perezida ruriho abantu benshi bari batamukunze ariko abasirikare be bamubaga mu byo yabatumaga ariko ibibi ntabwo babyemeraga ibyiza iyo bagomba kuba babikoraga kandi warabonye ko ari abasirikare bamwe bavuye bakajya no mu rukiko ejo bundi cya gihe habayeho kumurega bashaka kumweguza uzi ko harimo abasirikare bagiye no batanze ibirego ndetse baza no gutanga ubuhamya bavuga ati rwose kino kiganiro naracyumvise ngewe nabumvise kuri telefone perezida yarabivuze ibi bintu rwose ntakwiriye kuba perezida urabyumva ngirango ari abasirikare ni ukuvuga ngo abasirikare bakomeje umwuga wabo nubwo bakundaga igihugu aho bati ngende ukorera igihugu sinkorera umuntu ibyo yakoze ntabwo byemera atanga ubuhamya so ni ukuvuga ngo ibyo ni urugero noneho perezida mushyashya ugiye kuza ntibazamuyoboka ariko n'undi uzaza niko ubwo niko igisirikare kizima gikora ndizera yuko natwe mu karere ndetse no muri afurika abasirikare bacu nabo barabyize kandi bose ni abahanga cyane kandi bakunda igihugu urabyumva bagomba kumenya ko gukunda igihugu bagomba gukunda amategeko yacyo bakayubahiriza John kuba uyu munsi harimo abasirikare hari abayobozi bakuru bari mu nteko nshinga amategeko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bavuga bati Donald Trump yavuze ibi bintu ntabwo byari bikwiye ntaki ugasanga perezida abantu arafata icyemezo akavuga ati yewe turasinya ko uyu mupaka ufungwa rwose ntuzongere kugenderanira ariko mu kanya gato inteko toya senitoya nta sano ubwo ndabihuza na Afurika si uko perezida aba ariho nk'umuyobozi w'ikigo ariko atari we sisiteme y'ikigo ibyo muri Amerika bitandukanye n'ibyo ndimo ndavuga ngo tuve n'ahandi muri Afurika ngirango hari sinanivuze neza icyo nashaka kuvuga muri Afurika perezida aba ariwe perezida mu nteko nshinga amategeko harimo n'iy'u Rwanda ngirango itegeko ribemera ko mushobora kweguza perezida yego ni sena sena nyine ariko bifite procedure nyine ko bigira nyine nibyo mvuga gutyo ariko wajye kureba ugasanga nanone amategeko ukuntu yubatse hari aho yasize ko na perezida ashobora gusesa inteko ni gute se nge nategereza ko mu nyiruka nta ntarabasesa nyine biterwa n'ibirego aba yarezwe ubwo ndimo yaramuse yarezwe ibirego bikomeye ntabwo yaba agifite ubwo bushobozi bwo kuba yagira kuki si bitoya byo bimusigira ububasha bwo kwiruka n'uri bumucira urubanza ubwo ndimo ndareba ukuntu sisiteme za Afurika ziba zubatse niba nazo zidatanga icyuho gituma umusirikare aba umusirikare w'uyu muntu ntaba umusirikare w'igihugu byone ikibazo hanini aho kiri ni uko igisirikare hafi y'ibihugu tureba ubu ngubu ibisirikare byabyo byubatswe nabo bita revolutionaries aba revolutionnaire abo ba revolutionnaire rero nibo bafunze igisirikare nibo bagiye bubatse icyo gisirikare ibyo bisirikare byabo icyo gihe rero biba bigoye ko mu by'ukuri special attachment fondateur
afitanye nibyo yubatse ishobora gupfa kurangizwa na n'amategeko na nuko abantu babyumva ubundi amategeko ni nuko umuntu abyumva nyine hari ibintu biba birenze ubushobozi bw'ururimi cyangwa bw'ibyifuzo niba umuntu yubatse ikintu akagishyira hari agitari gihari cyangwa se akakiubaka mu buryo butari busanzwe akakigaruramo kuvuga ngo iyo attachment urapfa kuyiburizamo biragora abo rero ni hafi muri Afurika nibo dufite icyo gihe rero bizadusaba igihe kindi kiri imbere kugira ngo iyo ntuzi igende fading iyo special attachment ibisirikare bigiye bifitanye n'abafondateri babyo ni igihe bisaba kandi icyo gihe kirahari kizaza ntabwo ubu ngubu generation buriya generation ntabwo ntushobora kuyihagarika gusaza irasaza ikagenda ibintu bigahinduka so ibyo rero bizagenda biza buhoro buhoro Amerika nayo igisirikare ubu ngubu ifite ntabwo ari cy'umuntu wejo n'abagifunze barapfuye n'abagihari birango rero ko kigira special attachment ku muntu uzaza agategeka imyaka 8 biragoye cyane niyo mpamvu bashobora gukora nk'ibyo bakoze ejo bundi n'undi wese babikora kubera yuko bamaze gutakaza attachment ku muntu wabubatse yarapfuye byararangiye ubu ari muri generation zindi twemere turacyari bato niko ngo umuntu yabirangiza urumuvuga ngo turacyari bato Centrafrica nonaha hari inyeshyamba zirimo bitirira perezida Buzize hari perezida uhari n'igisirikare cy'igihugu ntabwo tuzi Roni yaratabaye ndavuga ngo n'u Rwanda narwo rwaratabaye hariyo n'abandi batabaye kugira ngo ubutegetsi buriho wende inyeshyamba zitabukuraho mu gihe abantu bavuga bati turi abasirikare ba Buzizi bakaba barajyanye nawe uyu nawe uhari akaba afite abagiye kurema Buzizi yamukuraho akaza nabe cyangwa uyu uhari nawe akahamara imyaka myinshi mu gihe yakabaye tuvuga ngo bagiye gutakaza icyo uvuga ngo kwemera ko ari uyu ari we papa wacu cyangwa ari we fondateri w'igisirikare napfatwa igisirikare gikomeze mu gihe bikijya kuba bityo hakaba habaye kudeta cyangwa haje undi nawe uzanyiza baba Robert haje inyeshyamba zindi zifasha ubutegetsi ikizere wowe ugikurohe kandi dufite ibihugu uko abaperezida basimburana uwari uriho apfa ikizere nyifite mu bihugu bitari muri bitakiri mu manegeka nka ya Centrafrica nibindi nkabyo kuko ntabwo ibihugu byose ibyo byose nubwo twe tutameze neza twese ariko ntabwo turi kuri ntuza ingana ku bipimo bingana hari ibihugu biri mu manegeka kurusha ibindi nka Centrafrica urugendo ruracyarurire cyane nta nubwo yagira igisirikare buri niko wabyita kuko haracyari hari potentiel ko abahari bashobora gusimburwa n'abandi hari ibisirikare byinshi aho rero aho ngaho rwose njye navugaga abapfuye gupfa guhagarara abakanyakanye ubu ngubu bafite ibisirikare rebe nka Zambia perezida watangiye yasimbuwe n'abandi igisirikare cyarakomeje kandi kirakora neza urebe Malawi naho nuko urebe za Botswana urebe za mu bihugu byinshi byagiye byevurwa ndetse no muri Kenya twavugaga nyine muri Kenya hatangiye Kenyatta havaho haza Moi haza Bakibaki haza ni ukuvuga ngo ku buryo igisirikare cya Kenya ntabwo waba ngo kishingiye ku muntu kuko cyagiye kivurwa kikura ariko kandi n'ahandi njye n'ubundi nubwo tukifite abarevolusiyoneri bakiyoboye naho si unumva yuko kuko amahame ya gisirikare namwe numva ko n'ubundi nabo basirikare batandukanye bose bagombye bubahiriza amahame yabo y'umwuga bakirinda kuko iyo bagiye bakirinda kuba kwiyumva ko ari abasirikare b'umuntu kuko ni abasirikare b'igihugu igihugu nicyo kibahemba nicyo kibazamura mu ntera nicyo kibakora byose noneho bibagiwe igihugu bakibuka umuntu gusa baba bibeshye cyane John noneho dusubiye ku cyo ikiganiro cyacu mu by'ukuri kivuga usibye Bobi Wine urimo kurwana nk'uko tubibona tukavuga ngo yagerageje hari n'ibindi bihugu birimo abagerageza ariko inzira itarimo yo kugerageza mu bihugu muri Afurika mu by'ukuri kugira ngo urubyiruko abajene babone irembo babone icyanzu gito nibura hinjiremo batatu bajye bavuga bahe imbaraga basigaye hanze iyi shusho yurebe ute kuri Afurika kubona irembo mu buryo bworoshye
ubuze kubivuga ukurikije ko ibihugu bitandukanye birahindura itegeko nshinga kugira ngo ubutegetsi bwabo burambe nta nzira yoroshye baho nta buryo bworoshye bushoboka nta kintu nta rugamba bakuzanira insinzi kuri plateau gutya ngo we watsinze ibintu byose birimo guhatana nta nzira yoroshye bigira ariko hari icyo umuntu yakwisabira hari ubujyanama umuntu yatanga ubujyanama n'ubwo ngo abari ku buyobozi iki gihe muri Afrika mu bihugu byinshi bumve ko bakunda ibihugu byabo nicyo nakumva ntabwo umusaba umubwira ngo gerageza wumve ko uri mu ukwiye gutanga bakunda ibihugu byabo niba bakunda ibihugu byabo bazabirinda intambara n'imvururu kubikunda rero ni ugutegura abakiri bato kubahagurutse uko rero umwana nakubwiye ni ukurera umwana atangira akambakamba akagenda ahagarara ubonagwa ukagenda umufasha gukura ubwo nibwo buryo bwonyine buzagaragaza buzahamiriza abayobozi ba Afurika ibihugu bya Afurika ko bakunze ibihugu byabo igihe cyose batarakunda ibihugu byabo bazajya bategura intambara kandi buri gihe kutimvuvinga urubyiruko burimo gutegura intambara kandi gutegura inyeshyamba gutegura inyeshyamba kandi gutegura urubyiruko nubwo ruba rufite imbaraga nibo ushobora kutabatsinda burundu cyangwa nako ngo bagukureho burundu ariko bakaguhoza mu bibazo bihoraho iyo rero ni ntabwo nta muntu ubishaka habeho guhinduka mu bujyanama abantu bajya kumenya ngo gukunda igihugu ni ukugitegura ejo hazaza si none azovuga ngo twararwanye nk'uko hariho abaperezida bakumwe akavuga ati aba bana baravuga iki n'abakijije Obote ariko urumva icyo gihe hari abatamuzi ubibwira ntawe ntabwo amuzi hari utazi Obote hari utazi Damine kuvuga ngo wamukije Obote atamuzi aba yumva ibyo uvuga nyine wibwira wese uramubwira ibyo atazi gute ngo habeho rero kuvuga ngo turategura dute generation nyuma ya generation ese iyo succession plan yubatswe ite duzaba abayobozi bacu bakunda ibihugu byabo nta kindi kuko si impuhu ugirira igihugu buriya si impuhu ugirira urugiruko ntabwo ari impuhu ugirira umuntu uwo ari we wese ni igihugu uba uhaye icyo bakuragije ubuki basigiye mu mahoro urakoze cyane reka inshuti bakunze mudukurikiye noneho tujye mu gihe cyo kwakira telefone zanyu abari ku murongo wa telefone ntihagire uza mugenzi wanjye ku buhanga bw'ibyuma Pajo araza kumurekura kugira ngo tumwumve muri studio ariko reka ntangire nsoma bimwe mu bitekerezo cyangwa ibibazo abaturage badukurikiye bari hirya no hino barimo gutanga ku butumwa bugufi hari birimo gutambuka kuri sikurini ibindi turagerageza kujya tubisoma hano kuri telefone dufite uyu ati ni Java turi kumwe igisenyi mubaze Frank niba abona ibihugu bya Afurika bifite demokarasi isesuye icyo kibazo kije kigana iwawe Dr. Ujya ati nikabasha irwamagana njyewe mbona ikibazo atari imyaka umuntu amara ku butegetsi cyangwa kuba umusaza icy'ingenzi ni demokarasi kuko yego aravuga ati hari abamara imyaka myinshi batorwa neza na demokarasi abantu babyemera yatangaga urugero kuri Michael wa mudagekazi ukuntu imyaka ibaye myinshi ari ku butegetsi ariko we ntabibona nk'ikibazo uyu ni uwemera ko kuguma ku butegetsi ntacyo bitwaye ubwo Frank araza kongera agira icyo amubwira ati uyu nawe ati none se uwo mugabo utari Frank ko numva ari umusesenguzi mwiza ibyo avuga ngo ibyiza wapfa ufite icyo wibukirwaho ni ukubona u Rwanda nta bibazo ajya abona bimwe na bimwe ko tutarumva avugira abaturage niwe bakubaza ko utaremera gupfa uyu ati ikibazo mbona n'umuyobozi bwa Afurika nta murongo ngenderwaho w'igihugu ahubwo umurongo uba uhari w'umuyobozi umuyobozi yaba adahari umurongo nawo ukaburarangiye ubuyobozi bugomba gusimburana nibura gatatu ubwo aravuga nka manda eshatu nyuma igiti cy'umuntu igihugu ntikibi cy'umuntu ku giti cye uyu ati
ati muraho neza Scovia nda turi kumwe kuba ubutegetsi ukarenza igihe bukarenza ku mategeko manda imwe cyangwa ebyiri n'ibindi ntabwo ari cyo bivuze ahubwo Afrika dufite ubwacu kibazo n'ukuntu gahunda uba ugira ngo ibyo ukora bigende neza ntibikunde kubera undi muntu ufite inyungu ku ruhande ese Scovi wemera ko hari abaperezida baba ari beza bakananizwa n'abakoloni dufite bigasoza umuntu utumwise utakora ibikwiye cyangwa agafata icyemezo ku gitutu kindi gikomeye iyo yanga kugifata twari bugira ibyago biruta kuba yemeye kugifata abo bategetse nabo mujye mumenya ko tubafite we niko abyita yati wiriwe neza Scovia rihuye ati ndashima ko wateguye ikiganiro wakoze cyane we hari ibyo ashima ati abategetsi ba Afurika ntabwo bakwemera gukorana n'abakiri batoya kuko basaziyemo bagenda bahindura amategeko nshinga nyarwanda ibyo twabivuze abategetsi ba Afurika ntibakorana n'abakiri bato utumwa buragarutse uyu ati Twiriwe Scovi ati mbariza John asobanura ibi bintu mu buryo bweruye ese koko abona ubutegetsi bwa Afurika buzagera mu gihe cyaho abantu babaho neza nta ntambara bafite urugero Nigeria ifite intara zabaye isibaniro ry'intambara ariko iyo urebye ubona hatarwana aba Nigeria muri rusange nk'uko bigaragara mu by'ukuri ubona ko nta ruganda rw'intwaro ruba Nigeria hakaba leta itazitanga wajya kure ugasanga nta n'igihugu cyazitanze mu buryo bweruye izi nyeshyamba mwumva zacika zita ubutegetsi buzahora buhindurwa n'inyeshyamba ibyo tubyemere muri Afurika ngira ngo reka tube dugarukiye kuri ubu yati reka nsoma ubw'uyu hanyuma tubusorezeho tugaruka muri studio ati wiriwe neza Scovi ese koko buri Afurika iyo muyirebye mubona idafite ikibazo gikomeye Kadafi yagerageje gufasha Afurika abantu barayisenya baramusenya ubwo yapfaga abaperezida ba Afurika bose berekeje amaso hakurya nta wigeze avuga ko uyu muntu apfuye cyangwa ngo atewe batabare nimwemere ko tuyoborwa n'uburayi Amerika n'ibindi bihugu bikomeye nibyemera ko Afurika tubaho neza n'abategetsi bacu bakagira gahunda izagerwaho ibindi byose ni ibiganiro kadusoreze kuri uyu w'ibiganiro turi mu biganiro Dr. Subiza ku cyo mugenzi wacu wayatangiye abaza Javan umukunzi wa Flash TV na radio uri Rubavu ubona dufite demokarasi sesuye mu by'ukuri muri Afurika navuga ko muri Afurika ntabwo ibihugu byose n'ubare 53 byose ntabwo twavuga ko twayifata kimwe hari bimwe bifite demokarasi hari n'ibindi bikiri mu nzira yo kugira demokarasi hari biri mu butegetsi bw'igitugu hari noneho n'ibiri mu butegetsi bwa cyami hari ne so ntabwo esesuye hose hari aho iri hari arimo kwiyubaka arahari bw'igitugu hari ubundi mu cyongereza bya bitandukanye ariyo bita dictatorship autocracy uburyo bya bitandukanye ubukabije cyane araho ubona harimo igitugu ariko igitugu kireka abaturage bakagira n'ijambo ni ukuvuga ngo nabwo muri za demokarasi bafite ukuntu bagenda babitandukanya ukabona ubutegetsi bushobora kuba ari n'ubw'igitugu ariko bari kubwubaha abaturage bukabaha ibyo abaturage bakeneye abaturage bakabona serivisi zabo bakabona ayo mazi bakabona umuriro bakabona imihanda bakabona iki nabwo buba buhari buba buri hagati buriya buba atari aba demokarasi ariko buri hagati ya demokarasi na autokarasi tuvuge butakabije cyane igitugu ariko butararekura neza so ni ibihugu bitandukanye ubwo kitsiye tuvuga buri gihugu ku gihugu ariko navuga ko muri rusange ibihugu byinshi muri Afurika ntabwo bifite demokarasi isesuye wenda uze no kubihuza kuri uyu cyangwa John nawe agikomerezeho John hari uvuga hano ati muri Afurika abantu ntabwo bashyira abantu mu myanya kuko urubyiruko ati nk'urugero mu Rwanda niba urubona harimo abajene abakiri batoya atari ko nujya kureba usanga hari amasano bafitanye n'abakuru tugasanga n'ubundi bizaba uruhererekane atari ukuvuga ko ari umuntu ushoboye wazamutse adafite uwo baziranye adafite uwo umuhetse mu by'ukuri haza umwana wa runaka haza runaka hari isano hari ugasanga wenda impamvu
Scovia ndi mu mwanya runaka nari mushiki wa Joni. Joni tutarimo tureba mu buyobozi none hari ko hari ahantu Joni yarari mu mateka y'ubutegetsi buriho. Ibyo byaba ari ishyano. Ni ishyano rikomeye. Ni ishyano aramutse koko bihari bifitiwe bihamya kandi wa mugana ubwo ubwo bivuga hari aruko abize. Aramakuru. Ni ishyano ni ibyago. Kwagize ibyago. Ni ibyago kandi ibyago biraguye birango. Biri gutyo bikakugwira. Mhm. Ni akazi ni urugamba ku buyobozi ni nishingano zabo urumva umuturage buriya ubuyobozi ni ikintu kiremera ni ikintu kiremera ni simbizi ari honorable uri hano we arabirimo arabyumva kundusha ariko nibwira yuko iyo uhumirije gato iyo uhunikiye gato ibintu birapfa birasaba rero ko ubuyobozi buhaguruka bukanura abana bo bavugira abaturage ubwo nyine arabyumvise habeho kumenya ngo bikorerwa hebye bakurikira niyo mpamvu bari hariya ariko biramutse bihari n'ibyago ubwo twagize ibyago ariko muri ibi byago turimo nge na Joni twe tutagera hariya bashyiriramo abantu nge na Joni kuko twe nge na Joni ntituri muri politiki ariko mwe banyapolitiki nk'iyo wicaye kumva none aha Scovia bamugize katuvuga imyanya mbaye directeur w'ikigo runaka ya myanya igenwa itari imyanya itorerwa iyo mubirebye mubona uyu aragiye ndamwakira mu kanya nyuma y'iki kibazo ngiye kubaza ndagaruka noneho telefone nzumva neza iyo ubumvishe ngo Scovia yabaye amakenga uko abaturage twibaza haru wabuye baza ngo yavuye haru uvuga ati shati twariganye n'ubundi muri kaminuza yari umuhanga yari iki hari imvugo abaturage mu minsi mike mu bitangazamakuru bavuga ati kitifu yatuzonza dukubita abaturage bati kandi ni mu gihe ntituzi iyo yavuye twagiye ko tubona ari hano icyo kivuze iki hari gihaza ari mwene Franka akaba ari nayo mpamvu wenda nadukubita gusa icyo nzi arimo ibintu bibiri twatandukanya tuvuze nko mu Rwanda mu bakozi bajya mu myanya ya leta abenshi bakora ibizamini barapigana bagatsinda ibizamini n'inzira ndende bamwe bakajya no muri data bank ari bita data bank n'ububiko bamwe bakazavamo bakajya mu kazi so ibyo twavuga ko akenshi nibura nka 90% biba bisobanutse bivuga ko atarimo tubazo tuba turimo nabo ariko akenshi ndavuga 90% ko biba bimeze neza ariko noneho hari abandi baba nome kuko abandi bajya mu gutegetsi mu buryo bubiri hari abakora exame ari n'abandi bashirwaho yego ariko n'ubwa gatatu abatorwa ubwo ni buryo butatu nari nibagiwe n'abatorwa abashirwaho hari inzego zishinzwe gushiraho abayobozi bitewe noneho izo nzego ziri official mu mategeko zirazwe yego hari izo tuzi ngenzi nk'ebyiri nzi ko perezida wa repubulika ari abayobozi ashyiraho nzi ko inama y'abaminisitiri nayo ifite abayobozi ishyiraho perezida wa repubulika araba ashyiraho ku giti cyiwe atagishije inama y'abaminisitiri tuvuge urugero ashyiraho abaminisitiri ibyo ntabwo agisha inama y'abaminisitiri ubwo kuko nawe ni urwego perezida wa repubulika ni urwego ariko inama y'abaminisitiri nayo ifite abandi bayobozi nayo ishyiraho ba ambasaderi bandi bayobozi b'ibigo bikuru bandi bose ba deje n'abandi bose narwo ni urwego rushyiraho abayobozi bafiteho ibyo bashingiraho tuvuge niba ari ntanga urugero ntangugira aho nzi kurusha ahandi muri rema tuvuge rema ni ikigo cy'igihugu gishinzwe ibidukikije ni ukuvuga ngo niba ugiye gushyiraho umuyobozi mukuru wacyo agomba kuba nibura afite ibintu by'ibidukikije azi kurusha cyangwa yabyizeho kuko niba agiye gushinga ibidukikije yagomba kuba abizi cyangwa se tuvugiye mu by'imihanda RTDA iri ishinzwe imihanda niba ugiye gushyiraho umuntu ushinzwe gukora imihanda yagombye kuba uwo muntu ari niba injiniyeri azi iby'imihanda azi kuyikora no kuyubaka n'ibintu nk'ibi kuko ntabwo azashinga iyo mihanda ari muganga uri kunyumva aho bitandukanye cyangwa tuvuge RBC tumaze iminsi twumva kuko iturindira twese tugira inama yo kwirinda covid kanatuvura no kutuvura RBC Rwanda Biomedical Center ni ikigo cy'ubuvuzi ntabwo wafata umuntu wize agronome w'umugronome umuntu ushyire hariya kuyobora kuturinda indwara byaba bipfuye ni ukuvuga ngo bafite ibyo bashingiraho kugira ngo
bashireho abayobozi b'ibigo runaka cyangwa se inzego runaka bitewe n'ubu nibisaba kuri uwo mwanya bugiye kujyaho ndese n'inshingano ziri gukorwa ubwo hasigaye kureba impamvu ba dokteri bari mu gihugu hahiswemo sabe ubwo turi kuri RBC ubwo aho hasigaye ikibazo ashobora kuba yabaye rekomande muri ministeri Ministeri y'ubuzima bamuzi bavuga ati tufite abaganga runaka ariko uyu muganga ashobora kuba yakora ibintu n'ubwo ngo byari byose kugira ngo nagere hariya habaho inzego abandi baba bakoze iki bakoze recommendation ntabwo umuntu yava gikongoro iyo kure ngo ahita azamuka nta recommendation yabaye babaho bavuga ati turamuzi cyangwa abaho no kurambagiza nabyo bibaho bakarambagiza kuvuga ati ninde washobora ibi n'ibi n'ibi bagashakisha mu bantu b'abahanga bavuga ati kanaka yabishobora si ibyo bibaho ntabwo nzi uko bikorwa neza ngose ni mubabikora ariko niko mbyo ubwo hajemo ijambo kurambagiza ka twemere ko kera umuntu yarambagizaga akabwo abantu bakubwira ko uyu mukobwa ushimye ari mwiza ko harambagizwaga abagore abakobwa ko kukamureba waje ureba ukabona siko viende nabaye umukobwa mwiza ariko ntazaba umugore mwiza ka twemere ko iyo hari ariko aho muko yambagiza tubuka habaga no muranga umuranga abantu bafite hashinye kavuga ati numukwa kanaka numukwa kanaka abantu bafite umucyo turabazi hari ijambo uvuze nkunze ufite umutima urumva hari ijambo uvuze nkunze dokta nuko ari runaka nuko ugasanga barambagiza urugo barambagiza ahantu kurusha wa muntu wenyine uhagaze kuko gufata umuntu utaza hava ukemera ko azabimfura umuhungu abaza akareba umukobwa ko ari mwiza ariko akongeraho niba ari mwiza nawe muri uwe rugo ameze gute afite imico n'icyo cyose watwandikiye ubutumwa n'icyo kibazo byose nyine ni ukuvuga ngo ubu nasobanuraga ati ahubwo ubuyo butandukanye bwo kuba abantu bajya mu buyobozi arwo kuba babaye bashirwaho cyangwa se bakoze akazi cyangwa n'abatowe abatowe nari ntarabavuga bameya baratorwa abadepite baratorwa perezida wa repubulika aratorwa nibo batorwa ariko turimo dusoza ku gutora Joni mu biganiro bitandukanye nagiye mvuga ku bijyanye na demokarasi twaje gusoza hano bwana honorable James Prote yavuga ati demokarasi ni nk'umwenda ubyo shati wambaye ntiyashobora kubitakwira dr ikote rya dr rishobora kuba ritankwira ati demokarasi ni nk'umwenda rero buri muntu yambara uwe ntabwo agomba kuba ari nubwo muri korali twambara imyenda isa ntabwo icyo nkemeranya neza nacyo kubera ko demokarasi ifite standari zizwi ku isi yose zigomba gukurikira kuri demokarasi ariko mushingira kuri polisi mushingira ku mibereho yayo demokarasi igomba gushingira ko habaho uburenganzira bwa muntu buhari agomba kuba aho itangazamakuru rikora risesuye mbese nk'uko ameze agomba kuba amatora akora amatora agashyira ku mucyo amatora akora mu mucyo nta kwiba amajwi bihari agomba kubaho ko abaturage guhabwa serivisi zabo bagomba kubona urabyumvanira kubarindira umutekano ibyo byose nubwo ngo ibyo byose iyo bitemye niyo bikora demokarasi ntabwo avuga ngo ni umwenda wambaye buri muntu wese wavuka yaba ari umwana muto yakeneye uburenganzira bwiwe none se dusubiye kuri iki demokarasi aha rero bitumye nza muri Green Party niba dusubiye kuri demokarasi demokarasi ikaba ari ikintu gifitiye akamaro twebwe twayihawe ntibisa na demokarasi yo kwa Joni kuki ushaka ngo tuzaniye Joni kandi iyo dufite nta kidutwaye dufite uburenganzira twiga tuvuzwa ubuzima bwa buri muntu navuga ko amahame ya demokarasi namwe noneho imikorere nishobora kuba yatandukana uko abantu babishyira mu bikorwa ibi byatandukana aka benshi muri Afurika barabyica ntibabishyira mu bikorwa nk'uko byagombye n'amahame ntabwo bayemere abantu bamwe bagenda bakavuga ngo dukora amatora turabizi ko amatora agomba kuba mu mucyo no mu bwisanzure asesuye barangiza bakajya kwiba amajwi urumva bariya matora bayakoze ariko bakayica noneho bakoze kibahindura iyo abaturage bakoze urumva muri Afurika nicyo kibazo gihari bakavuga ati hagombye kubaho uburenganzira bw'itangazamakuru barangiza bagafata abanyamakuru bakabakubita bakabafunga ibinyamakuru bakabikuraho za interineti bakazifunga kandi bavuze yuko bemera ko aho uburenganzira ni ukuvuga ngo bavuga bimwe bakora ibindi icyo kibazo cyo muri Afurika narigiye kubaza ku kibazo nabazaga Joni kuri iki cyavuze cyo gutorwa tubwira ukuntu abantu batorwa n'ikindi usanga hari igihe umuntu kadutanga urugero ku ishyaka riri hano Green Party batanze urutonde rw'abantu baratambuka wenda banacewe bariyamamaza ariko ni mwebwe nk'umuyobozi w'ishyaka cyangwa mwe mugize executive y'ishyaka nimwe mwarebye abayoboke banyu baba beza bashyira mu bikorwa amahame mufite ariko twa baturage
nkabona uyu muntu ari kuri rutonde rw'ishyaka ryanyu ariko tuzi ko atari inyangamugayo ariko nta kundi nyine kuko twaye kubona tukabona niwe uri ku mwanya uri hafi niwe mujyanye mu nteko ariko se yo ari inyangamugayo inyangamugayo mwashyize ku mwanya wa 10 kandi mwinjiye muri babiri iki kintu cyo kuba dutora urutonde ntidutora abantu icyo kivuze iki muri demokarasi nubwo atari yo tuvuga ariko ku miyoborere na hahandi tushobora kwisanga hinjira umuntu warambagijwe neza kuko ari umukobwa wa runaka kandi ugasanga bakavuga bati data ni imfura bati ntabwo yabyo ari umukobwa utari imfura ibijyanye n'imfura kubera data ariko ntariyo ibijyanye n'urutonde nabyo ni uburyo nyine bw'amahitamo muri demokarasi tuvuge mu bihugu byinshi ndetse n'i Burayi hari aho no muri Scandinavia ndahabwa ko nabona habaye nko muri za Sweden nabagira urutonde bakagira abadepite ashobora kuba batorwa directement ariko bakajya n'abandi abimitwe ya politique bakagira babo abimitwe ya politique batorwa ku rutonde noneho ariko bakongera kandi kandi n'umuturage muri uru rutonde niba ari uwumva ukunze kurusha abandi nge bari abonzi inshuti zanjye byabayeho bakavuga ati niba uwo ngiye kuvuga ku rutonde bari kujya mu matora ya Europeenne yari ku mwanya ishaka yari yamushyize ku mwanya nk'uwa kane wa gatanu urumva ntabwo yari mu rwa mbere ishaka yashyize mu rwa mbere noneho abaturage bakaba bafite amahirwe yo gutora iriya shaka ariko bakatora n'umuntu bakamwongeraho amajwi uwo mukobwa umudamu yari ku mwanya wa gatanu yabonye amajwi menshi cyane abaturage bagiye bamutora atandukanye ishaka yaratowe kwinjira muri Europeenne mu nteko ariko uri uwo mukobwa abona menshi ku buryo byabaye ngombwa ko babandi bari bashije ku ishaka uwa kabiri uwo mukobwa yahita azamukaza umukobwa kuko yabonye menshi cyane ariko ubwo ni uburyo bumwe ariko navuga ko akiri urutonde noneho hari n'ibindi bihugu nko mu baturanyi bo bafite gutora umudepite directement bafite icyo bita constituency bitajya ku rutonde ariko nabwo bikaba byaciye mu ishakashaka riba ryakoze ibyo bita primaries babanje gushishura cyangwa ni bagahitamo mu benshi muri iryo shaka bifuza kuba abakandida noneho bakaza gutoramo umwe uwo akaza ishaka rikamushyigikira ariko nibo byamushyigikiye ntabwo atajya ariyo batora wa muntu ariko ishaka rikaba ryamugiye inyuma ndetse twabibonye no muri Uganda kuko abo ishaka tuvugirira ishashya rya Bobi Wine abo ryagiye inyuma benshi cyane baciyemo kubera ko baba bafite uko baryumvise cyane noneho bo n'uwo muntu iyo batanamuhuza ariko kuko yica akabarizi bakaba bamuhisemo so mu Rwanda aho dufite lisite nyine niyo bahitamo yahiswemo ko abashaka no yahitamo abakandida bayo nabo bafite uburyo bakoramo kandi twese dufite uburyo tuhitamo abakandida ntabwo ari ukuvuga ngo tuhita tujya muri komite tukabagira natwe tujya mu turere tukabwira abantu bo mu komite z'uturere cyangwa mu nzego z'uturere muhitemo umukandida abakandida babiri umugore n'umugabo bakabikora noneho amazina bakayohereza ku rwego rw'igihugu tukazareba noneho ibyo tubasaba ni bimwe komisiyo y'amatora yaba yabisabye umuntu agomba kuba afite uko ari inyangamugayo agomba kuba afite atarafunzwe atarakoze ibindi byose ibyo yabyujuza byo igihugu gisaba tukavuga ati n'abantu bamuhisemo nta kibazo afite ndana ku musozo niho haba hari umuntu ku murongo wa telefone ndaza kumwakira umwe turasa nk'abantu ba telefone twabimye ijambo uyu munsi naza paja murekure mwitabe ariko ndimo ndasoreza ku kibazo umuntu hano abajije avuga ati niyo hari ibihugu atanze urugero kuri Tanzania abantu barasimburana ku butegetsi atari ko ugiye kureba ubona n'ubundi babategetse ari ishyaka rimwe rifite ukuntu rizenguruka n'ubundi wa muntu akaba ameze nk'ugiye yego wiriwe neza karame ni kuri flash noneho televiziyo yawe urayihunga nibiba byiza uyizimye yego zimya televiziyo kugira ngo ugiye unyumve ndi kukumva urakoze cyane urinde uherereye he nitwa Fideli yego Fide alo ndakumva nashaka kubabwira disikashani muriho ni nziza yego iragaragaza umurongo nyawo wa politike nyafurika ariko ikintu kiriho cya mbere nuko decentralization baba bavuze uwo mugabo muri kumwe n'abari mu nteko arabizi bari mu bantu batuvugira ariko hari ikibazo kiri cya mbere ubundi decentralization yakagize meaning iyo wa wundi batoye ku rwego rwo hasi ari mu myumvire cyangwa se ari ku rwego rwo kumva abaturage ayobora bari
akenshi rero ntekereza ko impamvu uwo murongo utagaragara nyuma y'amatora ni uko ba bantu usanga badafite capacite cyangwa se urwego rwa leadership yo gufata wa muturage uri hasi noneho wa murongo wa politiki washyizweho ukazamuka ufite ibya nabyita nka outcomes z'ingenzi ahantu wabibona ni nk'aho mu cyaro umuntu uba watowe usanga ubwabyo nawe afite imyumvire afite nabyita nk'urwego rw'imyumvire ruri hasi ntangarira kenshi aho ngaho nk'uko twabivuze nk'uko mwarimu biriho kugira ngo ibyo bintu bibeho bigende bisuzuzu usanga waba yubakitse kose cyangwa igihugu cyayubatse niko biba biri byaba byiza aho igihe cyo kujya gutora amatora mu nzego z'ibanze hakagombye kuba witokiye mbese mu nzego z'ibanze niba ari w'ikibazo ba bantu batora bagenda bakagera ku rwego rw'umudugudu n'amasibo wa muntu ari ku rwego rwo kumva neza neza ko wari impinduka zigomba guhindura ejo hazaza h'abayobora muri manda bamutoreye ntekereza ko ikibazo ahantu kiri n'uyu munsi impinduka dushobora kubona mu matora mu myaka itanu ko zigiye zigaragara ku buzima bwo ku rwego rw'urugo ahangaho niho miningi ya desantarizasiyo yazo yego nkaba mvuga rero icyo kintu cyakagombye kwitabwaho apana gutora mu nzego z'ibanze bishingiye kuri santima cyangwa urwego runaka rufite bigenda bigaragara ariko bigaragara n'ubundi bitewe ko bigaragara uko bivasi niho amakimbirane aturuka hagati y'inzego ugasanga umukuru w'akarere nibyo wafite revo yo yarize yamenye imiyoborere administration yarayizi azi no policy implementation na outcomes azi kuzimejaringa mu mihigo ariko wajya ku rwego rw'umudugudu ugasanga wa muntu batoye w'urubyiruko ntabwo ari ku rwego tuvuge niba ariko rwa gender based violence ni ryari inzego z'urubyiruko ubwazo zishobora kwihereza mu bushobozi bw'umudugudu n'imitekerereze yabo ngo bashobora kwegera ba baturage bayoboye ntekereza ko aho ngaho rero ni ikibazo kiri naho sisiteme yo kuyoborayo buri gihugu kigira iyacyo ishyaka riba rifite organigramme rugenderaho ariko ntekereza ko ikibazo ntabwo ari sisiteme mu buryo yubatse ahubwo ni decentralization meaning na outcomes zayo ikibazo dufite twebwe no mu midugudu turimo ni icyo ngicyo urakoze cyane reka tugushimire ku bitekerezo byawe wari utanze kandi byiza urakoze cyane ngira ngo narimvuze ngo tutagenda nta muntu twakiriye twabimye ijambo cyane ariko hari icyo yaravuze nidusubira no ku nzego z'urubyiruko muri rusange ngira ngo amatora arenda no kuba abantu bariyamamaza nujya kubisubiramo ngira ngo nicyo wahoze unavuga n'abarubyiruko dufite n'abajeni bahari usanga badafite n'inyota yo kumenya amakuru uyu muntu udafite amakuru utazi imibereho y'abaturage n'umuha ijambo ngo aze yiyamamaza ashaka kuba perezida wa repubulika hari n'igihe abura icyo avuga no kumutsinda bikoroha hari utuntu mbere yuko njya kuri icyo ku cyo Dr. Frank yavuze wavuze ku byo ku cyo Honorable Musoni yakubwiye nemeranya nawe ahubwo hari ibintu biri dukonfonda duhuza bitari hari icyo Dr. yavuze cy'amahame ya demokarasi amahame ya demokarasi ndemeranya nawe ijana ku ijana ko agomba kubahirizwa ahantu hose ku isi yose ariko noneho tujye twibuka yuko ayo mahame ari universal ni amahame kuyuzuza nta wundi mba nkorera ni jye kwanza wa mbere ubanza kuba beneficiary ariko tukabikonfonda n'icyitwa amabwiriza demokarasi hari uyu munsi ibi ndabivuga nka opinion ntabwo ndi umunyapolitiki si ntabwo ndi experienced nka my colleague hano hari icyo twita amahame kandi mu by'ukuri ari amabwiriza ihame ry'uko wowe wambara ni uko ugomba kuba wikwije ni uko ugomba kuba wambaye neza ibyo ni ihame usa neza udafite umugayo utagaragaho umugayo iryo ni ihame ariko noneho igihe haje imibwiriza ry'uko ugomba kwambara rya size y'ibyo nako ingano y'ibyo ugomba kwambara aho ugomba kubidodera
abagomba kubikudodera ni ibyo ngibyo biba bitakiri hamwe abanyapolitiki bacu babanyafurika bige gutandukanya ibyo bintu bibiri bamenye ko ikibareba na mahame kandi mahame ari universal nta wigishundi kuri icyo ngicyo kintu kiri universal ni healthcare iri universal education iri universal byo byose turimo kuvuga biri universal ni need yo ni basic need ariko iyo giye hajemo ikibyangiza ni bya bindi biza byihishe mu mahame kandi ari amabwiriza ayo mabwiriza niyo atuma ibintu bipfa ukumva ko hari igihugu kigomba kukubwiriza uko kwiye gukora demokarasi ihame rijyana n'ibwiriza dukuye kumenya ko bitandukanya aba bakadufasha kubwira abashaka kwihisha mu mahame bazanye amabwiriza yabo bikarangira bigenze nabi kuri icyo kintu cy'urubyiruko tumaze igihe dukora za amahugurwa mu mbere ya covid mbere yi wasangaga urubyiruko hano akavuga ati gye nta nubwo nkene politiki gye ntayo nkeneye kuko numva atari yanjye nibyo yari twavugaga ati kandi kindi nta hantu mbona ko politiki ibabajwe nuko ndamuka cyangwa uko ndi burare so aho kugira ngo ngiye kuburara ndwana ya politiki izamenya bitinze rekana ite ku mugati n'icyo ngo ngomba ugasanga rero iyo nishingano kuri ku bayobozi bacu kumenya uburyo ba motiva bintu bakurura ubushake bw'urubyiruko kwiyumva no gukunda politike kugira ngo bashobore wa mugani gufungurirwa niyo miryango igihe kigeze urakoze cyane mu masogondo make docteur Afrika ubona ubwigenge yabonye ibushingiraho ikiyobora ku buryo n'uyu mu perezida ashobora kubaho kubwe cyangwa akavaho kubwe nta nyungu z'umukoro nuhari ikibazo cy'abakoroni bahinduye isura nyine ntabwo bavuga ngo perezida yobora wenyine kandi niko ibihugu biteye no kuva na kera igihugu kihayirana n'ikindi nta gihugu kiba mu kirwa cyonyine nuvuga ngo Afurika ifite imikoranire n'Uburayi no muri nasiyo icyo kintu cyo kuba dukora bakora noneho tufite Banki Mondiale tufite bya FMI ziriya zitanga amafaranga iyo baguha amafaranga hari iyo bakubwira amabwiriza batanga aho nyine kuri ayo mabwiriza niyo ndimo mvuga niba mugabo angana atya bakavuga ati nitubwira mugabo arashyiramo ubwenge mu gihe nitubwira umuntu w'imyaka 80 watubwira ati muza napfa kubaje nyine icyo warumbajije abayobozi bo muri Afurika bagomba kuyoboza ubwenge n'ubushishozi kurushaho kubera ko ntabwo ari bonyine baba bafite abo bagomba gukorana nabo ku isi yose ari ibyo bigega mpuzamahanga bifite amafaranga ari ibyo bihugu bikomeye biba bifite ijambo bivuga ibi n'ibi n'ibi ni ukuvuga ngo umuyobozi wo muri Afurika agomba kubaransa abaranse inyungu z'abaturage ni ugushyira mu gaciro inyungu z'abaturage biwe agomba gukorera ariko n'izo zindi nyungu ntabwo agomba kuzirenganyiza kuko azirenganyije nazo zishobora kuba zamusenya ni ukuvuga ni ukuyobora byose akabiyobora akabibaransa akabishyira mu gaciro none akayobora neza urakoze cyane turiganye ku musozo w'ikiganiro cyacu nshuti bakunzi mwabanye natwe mu kiganiro Meet the Press ngira ngo twaganire byinshi ashoreje ko abategetsi ba Afurika barasabwa bagomba kuba bafite imitwe ibiri kwikorera abaturage n'inyungu z'abandi bantu batari abaturage b'ibihugu byabo ubwo rero bategetsi mudutegetse iyo mitwe yombi muyishaka ubundi cyaraziraga mugabo yabwiye undi ati mwami rero ugira indimi ebyiri mu kanwa toyangira rumwe ati ko ubushize wambwiye ngo bangabire ukaba uvuze ngo banyice ati urwo rurimi ni rumwe rwangabe ni rwo runyishe turumva ko waba ufitemo ebyiri nuko umuntu asanga atagira ebyiri gusabwa imitwe ibiri uri umuntu umwe bizagorana ariko twikorera twese ariko tuba dufite minisiteri y'ububanyi n'amahanga ibidufashamo reka tubyemere dutyo urakoze cyane reka twari kumwe na Frank Habineza Dr akaba ari umudepite mu nteko nshinga amategeko akaba perezida w'ishyaka Green Party turagushimiye ku mwanya waduhaye murakoze cyane twari kumwe kandi na John Mugabo akaba ari umusesenguzi mu bya politike wabanye natwe muri kiganiro reka tugushimire ku mwanya nawe watanze mwanya ndabashimiye reka dushimire abatwandikiye ubutumwa hari ubwo tutasomye mutwihangana abo tutabye ku murongo wa telefone twagizemo ikibazo gato ndabashimiye mwese ko mwabanye natwe tubibutsa ko kwirinda covid bigikomeje imibare ikomeje kuzamuka iyi ndwara ntifite umuti cyangwa urukingo uburyo buhari bwonyine ni wowe wenyine ni wowe muti
wo kwivura ukavura umuturanyi ukavura abagenzi muhuye n'abandi bose. Reka nizere ko mukomeza kumererwa neza. Mbashimire, shimire mugenzi wacu wadufashije kuri kamera Rukundo ndetse n'uwari ku buhanga bw'ibyuma Pajo n'abandi bose badufashije muri ikiganiro. Generaliscovia Mutesi ni Meet the Press iracyari Flash TV. Mugire ibihe byiza. To watch. Reka ngugeze inkuru yanjye hamwe na Mitsingi. Mu myaka ishize ubwo nafunguraga butike yanjye, abakiriya bo muri aka gace bageze aba nk'abavandimwe. Ibyo bitambutse ntibyari byoroshye, twahuye n'ibiduhiga byinshi cyane cyane mu bihe byaguma mu rugo. Butike yakomeje gukora ariko hazaga abantu bake. Nza gusanga ko nkwiye guhindura imikorere nkagendana n'ibihe turimo. Nibwo natangiye kujya ngemura mu mago y'abantu ibyo babaga bahashye kandi birampira. Nitwa Kayiranga Francis, iyi akaba ari butike yanjye, Rabo Boutique. Successful as persevere. Cheers to you. Mutsik, the world's best in a beer. Muri Mutarama, kumasheni ya Canal Plus Gusa. Pourriez-vous créer une ambiance pour nos invités? Avec plaisir, monsieur. Hellboy, soyez le bienvenu. C'est une fête déguisée ou une chasse aux géants? Aujourd'hui, c'est le grand jour. Tu joues à quoi, là? Génie sénégalais, qui est à nouveau décisif. Tu fais comme chez toi, tu connais la maison. Sois le bienvenu chez moi. Ama film mashya, ama seruta wana handi, n'imikino y'indobanure. Dutangirana uyu mwaka mwongera ifatabuguzi muri uku kwezi. Mubonereho amasheni yose ya Canal Plus mu gihe cy'iminsi 15. Ba Star Times mu rwego rwo kubifuriza Noheli nziza n'ubunani. Star Times ifatanije na MTN Mamo bibazaniye tombola yo